na chonza ba. Yeah, hawa. Chonzaba amaza suma nandiru kuba muriru tukika nachuza nwara babanzi banhera basubire omirukayo ndikumbira Yesu nachonzaba kumwe nawe nachonzaba urukundo rutangaje Mbanguruzi Dami Mbonyaka nange Ubongenda nanawe yo Mbonyi chikanza chawe Undamira Nzamu ya maboko Zengu shime Dirimba hosana Pitare Zumaza ijanye byahise wangize umwana mu rugo kwa data n'umunyembaraga kandi nashize amanga nibyo sinibinganga kuko turi kumwe Kongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye dukora ku Rwanda kuri uyu kuri itariki yo ku cyumweru tariki 26 z'ukwezi kwa 11/2017 turagira ngo dusubize ijambo Joseph Matata impirimbanyi mu burenganzira bw'ikiremwa muntu atubwire ukuntu umunsi yatangije ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 umunsi wo kurwanya ikinyuma mu Rwanda ukuntu uzagenda wizihizwa n'ukuntu yateganyije n'uko abanyarwanda bawugiramo uruhare
ni ntumbero twavuga yuko umusingi ashijije ukuntu yifuza yuko umunsi wajya wubahirizwa hanyuma noneho nababaye icyitegererezo kuri we abona babaye icyitegererezo bashobora kuba icyitegererezo ku banyarwanda bose kugira ngo baharanire kurwanya uwo muco w'ikinyoma mu Rwanda bimuke umuco w'amahoro umuco w'ukuri reka noneho tumuhe ijambo adusobanurire mu magambo arambuye bitari muri cya kiganiro duherutse kubagezaho mu ncamake atubwire noneho umuvo n'umuzingo impamvu yatekereje kuri uwo munsi wo kurwanya ikinyoma mu Rwanda ijambo ni ryawe Matata reka tuguhe ijambo y'u Rwanda higeze ufite umushinga rero twamenye yuko ufite umushinga wo gushyiraho umunsi ngaruka mwaka wo kurwanya ikinyoma uwo mushinga uteye gute tubwira Matata ukuntu wawutekereje urakoze cyane kumbaza icyo kibazo kuko mu bintu byoretse ya Rwanda rwacu mu bintu bikomeje guteza ikibazo abanyarwanda haba mu nkiko zisanzwe haba muri za gacaca haba yewe no mu rubanza ururi mu Rwanda ngo abantu bashinjwa guhungabanya leta haba no mu rubanza rwa Kizito Mihigo aho bamusabye kwibeshyera kandi bigaragara ko z'ibindi bintu mbese mu Rwanda hagaragaye uburyo bwinshi bakoresha mu kinyoma kugira ngo bikiza abatavuga rumwe nabo cyangwa kugira ngo umuntu bamubeshyere bamwambura umutungo we buteze cyamunara nka biriya byaba rujugiro wabonye byo guteza cyamunara umutungo we n'ibyo barimo gutegura byo guteza cyamunara umutungo wa Rwigara ukibaze ko ibyo bintu byose akenshi bishingiye ku kinyoma ko nibambwira ko Rwanda Revenue Authority ikigo gishinzwe imisoro mu Rwanda uransobanurira ute ko kimara imyaka itanu kitari kishyize umuntu ufite uruganda i Kigali kiba cyarabuze uko kigera yose kiba kitazize ko akora izo ibyo bintu barimo gukorera ibitoteza barimo gukorera umuryango wa Rwigara kuva uyu mwana wa Rwigara Diane Shima Rwigara wari watangiye kunenga ubutegetsi tariki ya 23 z'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka niho yatangiye bwa mbere adutungura twese avuga akarengane kari mu Rwanda nuko nta bwisanzure buhari mu kiganiro yavuze ati tuzaceceka kugeza ryari nyuma yaho tariki ya 3/5 ahita avuga ahubwo ko aziyamamariza no kuba perezida wa Repubulika ibyo bintu byose nibyo byatumye bahita bamutera amacumu ashyushye ibyo rero byatumye nibaza igitekerezo cy'uwo muco igitekerezo cyo kurwanya gushyiraho umunsi wo kurwanya uwo muco ko igihe cyari kigeze turebye imyaka yose tumaze muri uwo muco wo kubeshyera abantu no kubafunga no kubambura ibyabo no guteza cyamunara iki kibazo cy'uyu muryango wa Rwigara n'ifatwa ry'aba bayoboke ba FDC ibyo bintu byose nibyo bimaze kuntera ubwoba ndavuga cya gitekerezo noneho kirageze ko tugihagurutse ariko Matata aho ngaho tukiri kuri icyo gitekerezo cyawe turaza wenda kubigarukaho byaba abo ngabo bazira ubusa babasaba kwibeshyera bakabyemera bamwe bakibeshyera kugira ngo babone baramuka ni umuco koko mubi w'ikinyoma ni uko nsi ikinyoma turagira ngo utubwire muri makeya abo ba Rwigara abo bimbera kuri abo ngabo bo muri FDI babona ifasi baharanira koko umuco w'ukuri nibo bakubereye imbarutso cyangwa hari abandi bantu ubiheraho ukavuga ati hari abantu abanaba b'icyitegererezo twashingiraho hanyuma kugira ngo duhe uwo mwanya uwo munsi ngaruka mwaka wo kuzajya twuzirikana ko tugomba kushishikariza abantu kurwanya ikintu tubwire abantu b'imbarutso batumye utekereza icyo gitekerezo cyiza cyo kurwanya ikinyoma igitekerezo nyirizina cyo kurwanya cyo gushyira umunsi twarwanya ikinyoma mu Rwanda cyatangiye kuza maze kubona hashize umwaka umugabo witwa Juvenal Uwinkima apfuye akapfa yarasize yanditse ibarwa avuga ati sinshaka kubeshya bambwiye kandi ko ntabafasha kubeshya kuko yari yaramaze igihe ari ku nkeke abo bita banketera abashinzwe iperereza mu rukiko rwa rusha rwo gushakisha
abicanyi cyangwa se no gushakisha icyatumye haba jenoside mu Rwanda. Abapolisi babiri bari baramwibasiye, noneho bajya kumwihererana bamujyana mu mujyi wa Lille baramuherana. Urupfu rwa Uwiringiyimana Juvenal, twibuka tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'2026, yari amaze umwaka apfuye. Urupfu rwe rero ukuntu rwateye imbaraga, rwanteye kwibaza, nibwo bwa mbere nasomye ibaruwa yanditse Procureur y'uko apfuye. Yanditse Procureur Boubacar Jallow, wari Procureur w'urukiko mpuzamahanga, wari wamusabye ko ngo yabonana n'abantu kugira ngo bagaragaze ukuri. Icyo gihe rero abo banketeri baraje ubundi mu mategeko yo mu Bubiligi. Iyo ushaka kuvugana n'umuntu w'umubiligi hano Uwiringiyimana, ndumva yari yarabaye umubiligi hagati aho, iyo uvuganye n'umuntu ugomba kuvuganira nawe mu biro bya polisi cyangwa hakaba hari umutegetsi w'umubiligi ubyumva, kugira ngo hatazagira ikibi kikubaho. Icyo gihe rero Uwiringiyimana yari baramushutse kugira ngo bamujyane ahantu asa nk'usohotse mu mutekano utangwa na leta y'Ububiligi. Bamujyanye i Lille. Lille ni kuri, navuga ko ari nka komine y'Ubufaransa, akarere k'Ubufaransa kegeranye n'Ububiligi, ahantu bakoresha urugendo rutoya rutagera ku isaha, bakaba basohotse mu Bubiligi bakamujyanayo mu kantu k'agahoteli aho ngaho bakamubariza. Bamaze hafi ukwezi kose bamubaza, ariko ubwa mbere babanjije ari nko kumuryoshya ryoshya bamubwira ngo niyemere ngo abafashe ngo nshinja Abahutu ko Abahutu bateguye jenoside, bagahanura indege, bakaba mbese barakoze akazu, ako kazi akaba kari kwiteguriye kwica Abatutsi. Arabahakanira kugeza igihe bananiranywe ku minsi ya nyuma. Bamaze kunaniranwa rero niho Uwiringiyimana yavuze ati nyongera kuza kubareba ngo tuvugane, kubera ko mbona mushaka kujyana mu bintu byo kubeshya. Noneho hagati aho amaze kubona ko bamumereye nabi, yandikira Procureur, ariko abo banketeri baramumereye nabi, ntabwo bigeze bamenya ko we yandikiye Procureur abaciye inyuma babwira uko bamumereye. Muri iyo barwa rero niho twasomye ko bari baramwinjije ko bazamwica natabafasha. Noneho kandi koko tuje kumubura tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 tumubuze, dusomye ibiri mu ibarwa ye, dusanga ahubwo umugabo yari yarabivuze mbere yuko bazamugirira nabi, kandi ko bayimubwiye mbere mu rwego rwo kumutera ubwoba. Kubona iyo barwa amaze no kwisubiramo inshuro nyinshi, ndavuga nti kuki uwo munsi w'itariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 tutawugira umunsi umunsi wo kurwanya ikinyoma mu Rwanda, tukaba tuwibuka buri munsi, tugakora n'ibikorwa bijyanye no kurwanya ikinyoma, harimo kuvuga no kurondora amazina yose n'ukuntu byabagendekeye. Abantu bose bagiye barenganywa hakoreshejwe ikinyoma, bagiye babeshyerwa bakabifungirwa, bamwe abandi bakicwa nka bamwe Gishari Silas wahoze ari Procureur i Kigali, waje kuraswa agapfa mu gikipe cy'abandi bantu 22 bishwe bwa mbere muri 1998 bazira yuko ngo bakatiwe n'inkiko ngo zabashinjije jenoside. Ubwo rero byatumye nsaba bagenzi banjye bari mu mashyaka atavuga rumwe na leta yuko twashyiraho uwo munsi, ariko nabonye ikintu abanyarwanda batigeze bishimira cyangwa se bashaka kugira ngo kuko uwo munsi ubereho, kandi ibintu bimvaga ari igitekerezo cyiza. Ubu rero tumaze umwaka 11 ninginga uko bishoboka. Ubu rero byabaye ngombwa yuko umuryango wacu, ikigo kirwanya umuco wo kudahana no kurenganya mu Rwanda, noneho uwo munsi twebwe tuwushyiraho, tukizera ko abanyarwanda gahoro gahoro bazagenda badukurikira nabo bakawemera, cyane cyane ko ubungubu abatavuga rumwe na leta y'i Kigali, ni ukuvuga abarwanashyaka ba FDD-Inkingi harimo n'abayobozi babo nka visi perezida wayo Boniface Twagirimana, barafunze, bafunzwe hafi ari abantu 9 cyangwa 10, Diane Rwigara arafunganywe na nyina, bose barazira ikinyoma kuko ubutegetsi burashaka kubikiza
bubabeshyira yuko ngo baba babangamiye umutekano w'igihugu ko bashaka kugumura rubanda ibintu by'ikinyoma tumenyere hari hari abantu bafunzwe benshi bazira mu ngengabitekerezo ya jenoside ariko muri mu by'ukuri basanga ari urubanza rw'ubupfundikirano nka ruriya bakorera ba Rwigara bo noneho nta n'amajwi wenda bafashe bava gusa ngo bagiye mu nama ngo mu gihe cy'icyunamo ngo bavuga amagambo mabi noneho bagahita babaregera ingengabitekerezo ya jenoside bakamenya nabo bakatira n'imyaka 25 cyangwa 30 uyu munsi rero winga imana yuvenali yabuzeho kandi akabura aho yaranditse ibarwa yo kwishinganisha abwira prokireri mukuru w'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha TPR nirwo rwakomeje kuvuga mu mutwe wanjye ntariko kuki tutahera nibwo bwa mbere umunyarwanda ubundi abanyarwanda bakunda kubeshya nta n'ubaba nta bitari na ngombwa nta n'ubibasa umunyarwanda ugira gutyo ukamubwira turava he ugiye hati sinzi aho ngiye sinzi aho mvuye sinzi aho twari kumwe sinzi uwo ngiye kureba ntabwo nzi icyo ndi burarire yewe nta n'ubwo nzi niba ndi bubone imodoka kandi azi neza ko ari buyibone umunyarwanda ahakana ibintu byose mu rwego rwo guhisharisha utuntu kandi bitari nkoko ariko niko bwa mbere twabonye umunyarwanda wanditse avuga ati sinshaka kubeshya kuko basabye kubeshya bambwira yuko nintabeshya bambwira ingaruka ingaruka arazivuga muri iyo barwaye reka matata reka tuyigarukeho iyo baruwa twibutse yuko ari ibaruwa yanditswe ku itariki uko nayibonye kuri site yanyu ni ibaruwa yanditse ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 11 2025 muri iyo baruwa yandikiye nyine wari ushinzwe kuyobora TPR ya Arusha muri iyo baruwa agenda agaruka ku bintu bikomeye cyane akavuga ati ntago ndagerageza kuvuga gusemura mu kinyarwanda ariko yanditse ubundi mu gifaransa aragenda agaruka avuga ati ntago ari ubyerekeranye n'umwirondoro wa protezi igira nyirazo cyangwa se abo mwita ko bagize akazu na madamu wa gato wiringiye imana byo kunsaba gusenyagura ibyari ishyaka rya MRND cyangwa mpereye ku bari barigize ba Matayo Ngirumpatse ba Karemera Duwari Nzirorera Yozefu cyangwa ibyo bagaragaza Michel yavuze ntago ari byo bishobora gutuma ndenga ku bunyangamugayo bwanjye niko nabivuga ngo noneho ne gukira ikinyoma ngo mbashimisha akavuga ati je vais pas mentir pour faire plaisir aux enquêteurs et donner du crédit à votre thèse selon laquelle le génocide rwandais a été planifié par le MDR et la CASU restreint et élargi. Donc, ntago rwose kunshyiraho icyo gitutu ntago ari byo byatuma nshimisha abo banyete aba anketeri cyangwa se abo bacamanza barusha kugira ngo mpagaciro ibyo mwubatse mubigambiriye bivuga ngo Jenoside y'u Rwanda yateguwe na MRND n'akazu abantu ba bugufi bo kwa Habyarimana cyangwa se n'abandi bo mu zindi ntara akavuga ati rero ibyo ngibyo ndabihakanye ati nzi n'ingaruka bizavamo akavuga ati barabimubwiye bati donc niwe wabyivugiye aravuga ati je suis prêt à supporter toutes les conséquences telles que les crimes ont été précisés par les enquêteurs akavuga amazina yabo akavuga Trebalet akavuga Delvaux akavuga ati je serai lynché écrasé mon cadavre sera piétiné dans la rue et les chiens mu pisero desu ni ukuvuga ngo mwarabimbwiye ngo nintemera gufatanya namwe guhimbira ikinyoma iyo ngengabitekerezo muvuga yuko jenoside yateguwe igashyirwa no bikorwa na MRND n'akazu yuko umubiri wanjye nzicwa hanyuma noneho namara kwicwa umurambo wanjye muri make nicyo ibaruwa ye ivuga igaruka akavuga ati muzakora ibyo mushaka izo ngaruka zose ndaziteguye nzazemera uko zizaba ariko mbaye mbahaye urugero yuko ntazabeshya wowe matata rero iyo baruwa nabonye wayishyize kuri site yanyu
iyo barua niyo twavuga yuko ari inkingi mwikorezi yo kuvuga ati dore umuntu w'umunyarwanda utinyutse gushyira ibintu ku karubanda nubwo abandi wenda babikora ariko bo kenshi na kenshi niyo nabibabwiye batinya kubyandika kugira ngo bitabagiraho ingaruka naho ngaho wahereye ukavuga uti nahera kuri uwo munsi hanyuma none tukagenda dukusanya n'abandi bagize ubwo butwari bakaba icyitegererezo ikirorero abantu bagenderaho mu kubaka igihugu barwanya umuco w'ikinyoma na ni kuko uburundi imana iza nabi amaze kubura umugore we n'abantu b'inshuti ze baranshatse bampa amverope bambwira yuko bampa ibaruwa bampa amverope yari irimo ibaruwa avuga yuko barambwira bati niba yari yarateguye gusigira kopi y'ibaruwa nawe urimo ubwo rero nabifungura ndayisoma sanga aya magambo nk'uko umaze gutanga incamake yayo sanga ababaje ariko nza no kubera ko tuba twakanamenya niba azabura burundu cyangwa azaba yarapfuye kuko wumva wari umunsi wa mbere yabuze baza kumbwira nyirango nimugoroba ndumva twarahuriye i Bruxelles. Ni ukuvuga amatata reka nkuce mu ijambo kuba uvuze uti hashize imyaka icumi imyaka cumi n'ingahe n'imyaka icumi ni cumi n'ibiri apfuye natangiye kubaza hashize umwaka umwe n'ubundi mu mwaka w'ibiri none ukavuga uti iyo myaka icumi rero imaze kwitegereza nkarebaho igihugu cy'u Rwanda sosiyete y'u Rwanda iva naho ijya ibintu ikinyoma gikomeje gukura kuboshye amasaka ageze mu gengararo ukavuga uti ni umurage yansigiye ni nk'aho yansabye ati ibyo bintu nkusigiye ndabigushinze uzabigeze ku banyarwanda niyo mpamvu nawe ufashe iki gihe noneho nyuma y'imyaka icumi cumi n'ibiri ukavuga uti ntago umurage yansigiye wo kubwiza abanyarwanda ukuri wo kubahamagarira kurwanya ikinyoma uti ntago nawe ihererana naho ngaho wenda waba uhereye ukavuga uti igihe kirageze kugira ngo ntatenguhane uwo murage yansigiye kuko iyo baruwa ni umurage ubwo yagusigiye cyane kuko yansigiye ukuri kwe noneho kubera ko ibarwa nayibonye batarabona umurambo we umurambo waje kuboneka nyuma y'iminsi cumi nako yaje kuboneka tariki yavuze tariki ya makumyabiri na rimwe umurambo watangiye kuvugwa mu binyamakuru ko baba babonye umurambo ushobora kuba ari uwe tariki ya cumi na gatanu z'ukwezi kwa cumi na kabiri urumva ko hari hashize iminsi irenga ibyumweru byari ibyumweru birenga bitatu noneho rero njyewe maze gusoma noneho n'umurambo umaze kuboneka dusanga nyine uko umurambo we wabonetse n'urupfu yapfuye kuko bamubonye ari igikanka gusa nta kintu cyo nta nyama n'imwe mu nda ikimurimo udashaka kumureba mu maso ngo umenye uwo ari we ndavuga ni mwoko agira imana mwe uyu muntu ibintu yasi yanditse nibyo bimubaye bantu bose umugambo w'ukuri arangwa n'urucumu umugambo w'ukuri arangwa n'umutima birenga bitatu noneho rero njyewe maze gusoma noneho n'umurambo umaze kuboneka dusanga nyine uko umurambo wabonetse n'urupfu yapfuye kuko bamubonye ari igikanka gusa nta kintu cyo nta nyama n'imwe mu nda ikimurimo udashaka kumureba mu maso ngo umenye uwo ari we ndavuga ni mwoko agira imana mwe
uyu muntu ibintu yase yanditse nibyo bimubaye ubwo rero twahise dukoresha imyigaragambyo noneho njyewe rwose nakwibutsa ko tariki ya 28 urumva umuntu wabuze tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 tariki ya 28 urumva ko yashize icyumweru nahise nkora itangazo rifite numero ya 86 rwo gukomunikira 86 na 86 y'umwaka w'2025 mvuga ngo TPR Belgique les enquêteurs du TPR terrorisent, torturent les suspects du génocide en toute impunité. Ubwo muri make navuga ko abashinzwe iperereza bo mu rukiko mpuzamahanga bakoresha iterabwoba bakanakoresha iyicarubozo bakurikirana abakekwaho ibyaha bya jenoside kandi bakabikora bo nta uzabakurikirana icyo cyaha cyangwa se ngo nabo bazabihane ngo kubera ko bakoresha iterabwoba n'icyarubozo. Icyo gihe rero niho nongeye gufata amagambo ni nabwo bwa mbere nda abanyarwanda bayabonye bwa mbere kubera ko ibarwanye ntabwo yashyize kuri interineti ninjye watangiye kuyigaragaza guhera kuri tariki ya 28 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'2025 urumva ko natangiye kumuvugiriza induru hakiri kare mvuga nti nyamuneka uyu muntu yapfuye avuga ibi je ne veux pas mentir pour faire plaisir aux enquêteurs kandi avuga yuko bamubwira ko natabikora we asigaye yandikira ati je suis prêt à supporter toutes les conséquences telles que les montres étaient précisées par les enquêteurs Tremblay et Delfo. Donc yasize abarize avuga ati abantu baranoteje noneho naje gukora indi memorandumu hashize umwaka nakoze tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 umwaka w'2026 naho noneho njya mu magambo menshi nako njya noneho gukurikirana umuntu atakunda uko byamugendekeye kugeza abuze n'iminsi yabanjirije ibura rye. Tunyuremo muri makeya uburyo yabuze n'ukuntu yaje kuboneka wenda n'ibyakurikiye mu ncamake. Yego. Ugerageze rwose uhine utunyure mu munca make mumaje kubura Juvenal Uwiringiye Imana hanyuma byagenze bitese abo mu muryango bitabaje inzego za polisi ese byagenze gute polisi yashoboye kuba yajya kwiperereza nibura ngo ishakishe kuki hashize icyumweru cyose nta nuramenya aho hantu ari ukugezaho umuntu aza kuboneka nta sura ye ikigaragara urabona uwiringiye Imana Juvenal yapfuye afite imyaka 54 yumva ko yari akiri muto cyane imyaka 11 twendaga kungana akaba rero uwiringiye Imana Juvenal yaje mbese guhura n'abo banketere bwa mbere procureri Boubacar Jallow wamwandikira yamusabaga ko bazatangira guhura ndabona ari mu kwezi kwa 8 niho Juvenal yahuye n'abo bantu bwa mbere bitewe biturutse ku muntu w'inshuti ye magara bari basanzwe baziranye kuva na kera bakiri bato witwa Michel Bagaragaza. Michel Bagaragaza bari baziranye gute bakoranaga hehe Uwiringiye Imana bakoranye muri za ministeri tubwire muri make niho hari icyo ubiziho. Michel Bagaragaza babaye inshuti ntabwo hano nabigarutseho cyane bari inshuti magara ku buryo babanjije guca kuri Michel Bagaragaza we yemera gusinyira ibyo binyoma byabo ngira yuko bazanakurengera kandi kuko waracyafiho ntabwo bamwishe ubanza no kumukatira ibyaha byo gufungwa n'ibindi byose barakumwoherereza kugira ngo akajya gufungirwa mu bihugu bya ruguru muri Sudani na Vi rero Michel Bagaragaza we baciyeho kugira ngo bashobore kubonana na mushuti we Juvenal Uwiringiye Imana. Ubwo rero bamaze urumva ko hari mu kwezi kwa cumi nako hari mu kwezi kwa munani mu mwaka w'2025 nyine kuko ibyo turimo kuvuga nonaha byabaye mu mwaka w'2025 Uwiringiye Imana biciye kuri Michel Bagaragaza we akaba yari yendeye ko yemera ibyaha byabaye ibyo bamusabaga byose yarabyemeye kubera ko yaramubwiye ko nabyo turaza kugeraho ibyo bashukishaga Uwiringiye Imana kugira ngo bafashe kubeshya. Ubwo Juvenal mu kwezi kwa munani
nibwo yatangiye kuvugana nabo bansite, ariko biza kugera mu kwezi kwa cumi gutangira abansiteri bamujyana mu Bufaransa kuko bangaga yuko bamufarisa hano mu Bubiligi. Abansiteri nongere mbasubiremo, umwe yitwaga Regis Tremblay, undi akitwa André Delvaux, umwe yari umunyakanada Regis Tremblay, undi akaba André Delvaux akaba yari umupolisi w'Umubiligi, akaba rero barakoreraga urukiko mpuzamahanga. Bamujyana rero irire aho bamwihereranye, bamara icyumweru bamuganiriza, wenda we agenda ababwira ukuri kwe. Ariko hashize icyumweru batangira gukaza umurego, batangira kumufata mu ngoto, bamubwira ngo ugomba gushimangira ibyo mushiti wawe Michel bagaragaza yatwemereye kandi yemeye. Icyo gihe rero bamusabaga ibintu bibiri by'ingenzi mu Gifaransa, ndabisoma ngo le fait d'avouer sans pouvoir expliquer d'avoir commis des crimes dont il n'avait pas connaissance. Bamubwiraga ko agomba kwemera kwishinja ibyaha na biriya bakoreye kizitomiro. Ikintu cya kabiri kindi bamusabaga, baramubwira ngo ashinje accuser d'autres personnes pour des crimes dont il ignore les auteurs et les circonstances dans lesquelles ils ont été commis. Bamusabaga yuko ashinja abandi bantu bo bashaka kumushinja, ngo hari harimo nka Zigira Nyirazo, bashaka kuvuga ko yari umukuru w'akazu agomba gushinjwa, akavuga ati Michel bagaragaza urwo yemeye kumushinja na Uwingimana yemeye kumushinja, byaba bitunganye. Urumva ko ibyo bintu byo gufata umuntu ukamubwira ngo nagufashe gushinja nibyo bikorwa mu Rwanda muri iki gihe, no kumubwira ngo nawe yemeze ibyaha nibyo bikorwa mu Rwanda muri iki gihe, cyane cyane byabaye kuri iki gihe. Ubwo rero arabyanga, amaze kubyanga noneho baramuhagurukira batangira kumutiza ubwoba nyirizina, bahita bamusomera icyo bita racterisation, bahita bamusomera urupapuro rw'ibyaha bamushinja, ariko ibyo byose bakabikorera aho ngaho hirire nyine mu kinyegero wa mugani w'Abarundi, ku buryo nta bandi rubanda itabizi. Baramwihererana ubwo icyo cyari rimwe mbese bati dore ibyo tukurega ngiyo, niba wanze kwemera turahita tugushinja tukurega. Icya kabiri bamubwira inyungu yaba afitemo, les avantages dont il pourrait bénéficier s'il acceptait de se faire refaire ce qu'il demande. Bamusabaga yuko ngo afitemo inyungu zikomeye, bamubwira bati niwemera kudufasha kubeshya umuryango wawe tuzawujyana ahantu mu mutekano uhagije, kandi tubahe amafaranga, tubahe n'uburinzi bukomeye. Icya gatatu baramubwira bati nuramuka ubyanze rero, nabyo barabimubwiye, bamubwiye ibyo bamurega, aramutse nyine yanze ko bizabimufungira, bamubwira inyungu yabona ko umuryango we wamererwa neza ugafatwa neza. Noneho icya gatatu bamubwiye yuko naramuka byanga ingaruka noneho izo bamubwiye ko azajya muri gereza, ahubwo ko bazajya kumufungira mu Rwanda akamera nkamwe n'undi muntu w'inshuti ye bari baziranye, umucuruzi witwaga Nyagasaza waje gupfira muri gereza mu Rwanda, bari baramukuye i Nairobi ngo naje mu Rwanda ngo ajye kwirebera. Aragenda agezeyo baramufunga, yapfire muri gereza, ngira ngo mujya mwumva bamuvuga kuri za interineti. Noneho ukwezi kwa cumi kurangiye mu mwaka w'2005, ibyerekeranye no kumubaza ibyo bajyaga kumubariza Rire noneho bihinduka umushyira ku iyicarubozo, noneho byarindi ryarurangiye baramutuka bakajya bavangwa na imbecile assassin criminel, ngo ni ukuvuga ati wagicucuwe, wamwicanyiwe, wamugizira nabi. Ibyo bagenda nyine babyungikanya, noneho Juvenal buri mugoroba avuye muri za torogatwari agataha yacitse intege kandi ubona yahungabanye cyane. Noneho icyaje kumukomerera kikanamugora cyane ni uko bageze n'igihe bazajya bamutukira mu maso y'abantu, bakaba bamutukira nko mu kabari, hari abandi bantu bamwumva mu kabari. Noneho ibyo rero birushaho rwose kumutesha umutwe, birushaho gutuma rwose agenda amererwa nabi. Noneho bakanamubwira ko atagomba kubibwira umugore we n'abana. Urumva ni nka biriya mu Rwanda bakora, bavuga bati rwigara wo mwebwe umuryango wanyu nimuvuge yuko yishwe n'imodoka, kandi mwebwe mubona yishwe
na uriye imana yo babimukoreyeho bamubwira bati ntuzabwira umugore n'abana bawe ibyo tuba muhano ibyo tugukorera hano noneho kubera ko yarasanzwe afite ibibazo bya hypertension biramukomerana yarasanzwe afite n'ikibazo cya diabete biramukomerana kubona bamwiriza ku nkeke we yatangiye kuvugana n'abagira ngo ni ukugaragaza ukuri noneho agiye kubona abona bamusaba ahubwo kubeshya urumva rero ko yamaze igihe kinini cyane arwana n'umutima nama we arwana n'iryo terabwoba ryawe bigeze rero mu hagati mu kwezi kwa cumi na rimwe ubwo niho mu matariki 18 15 noneho Juvenal atangira kurwara atangira gucika intege asigara rwose ameze nk'umuntu warembye kubera gusa ibyo bintu bamukorera kuko yaratahaga akagera imuhira akabwira umugore n'abana akababwira ati ntabwo mwe muzi uwo muntu witwa Trambule ati ni umwicanyi ati ibyo ambwira menasa antera ubwoba ambwira ko nintakora ibyo ashaka ati azanyica ati furuta ati nyamara furuta yo si capable de faire ce qu'il me demande ati nyamara sinshaka gukora ibyansaba ibyo ntarikije imana rwose byagaragara ko yagize noneho umuntangiriro z'ukwezi kwa 11 yagize kubabwira ati ariko ati mwareka nkaruhuka nkasubira no ku kazi ati batazanyirukana kuko icyo gihe yakoraga muri asosiyasiyo yitwa feda kigerurwaga n'itwa na Nahimana Eugene icyo gihe rero Juvenal Uwiringiyimana abwira yuko ati nimukomeza kuntera ubwoba no kunkorera iyicarubozo mumbwira ko nzapfa cyangwa se ko muzamfungisha nkafungirwa mu Rwanda nkaborera ko nka nyagasaza bavanye na Yobi akajya gufungirwa mu Rwanda kandi yagiye yijyanye bamubeshye ngo naze mu Rwanda rurebe ngo nta kibazo azagira Juvenal atangira kubabwira yuko rwose yumva komeza gukorana nabo bamusaba gukora ibintu we yumva umutima nama utamwemerera bamusaba kubeshya no kubeshyera abandi bantu batagira umubare baberekaga noneho icyumweru kuva tariki ya 14 kugera ku tariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 niho bari bavuze yuko bongera kongera none kumusubiza ku nkeke yo kumubaza akajya mu ibazwa mu iperereza bakakomeza bakamubaza nanone bagerageza kumusunika kugira ngo barebe ko yakwemera kumera nka Michel bagaragaza abafashe kubeshya ariko hagati aho akaba yari yarandikiye tariki ya 5 z'ukwezi kwa 11 yarandikiye procureri w'urukiko mpuzamahanga amubwira ati bya bintu wasabye gukorana na babanshiteri njyewe bimaze kugeraho bindenga ntabwo ndimo kubyemera urumva hari ku itariki ya 5 randa ko hari ku munsi wa 5 tariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2005 ariko wa 5 Uwiringiyimana Juvenal abanshiteri noneho bakora agasomburutso donc izo monte la pression noneho barushaho kumutera ubwoba rwose no kumutsindagira cyane ibyo bashaka kumukuraho kuba babonaga nyine hashize igihe noneho ni nabwo bwa mbere bamubujije kurya yashatse kurya yajyanaga akagati muri bwate kwa kundi nk'umuntu atwara sandwich muri ka bwate ka picnic none yashatse kurya noneho barabimubuza sasa barabimubuza pe noneho yagombaga no gufata imiti ye ya diabete nabo barabimubuza bati wowe ugomba kubanza ukatwemerera yuko ibyo tugushaka ubibone noneho baramubwira izi ka zero nombre de gens dont il a causé la mort il ne mérite pas dommage baramubwira ngo udukurikije abantu bapfuye muri jenoside kandi bagize uruhare ngo ntabwo wari ukwiye kurya Juvenal rero nyine biramubabaza cyane biranamugora cyane siruta uko yari umurwayi ugomba kunywa ibinini bye ku masaha gize icyo gihe noneho biramubabaza cyane bigeze nimugoroba noneho bibagasomborotso mu gihe bari baciye mu kabare mu kabare aho ngaho irire akabare kari muri gare yari iri aho ngaho bategera gare ya moshi noneho umwanshiteri w'umubiri witwa Andre Delvaux ahita mutuka aravuga ati sale criminelle mu gifaransa mbese ahita avuga ko ari umwicanyi rubanda yose yo mu kabare ubwo ibyumva cyane rwose yaravuze ngo donc iyi ni imiriyasi bamukoreye donc bamutesheye agaciro mu kabare baravuga rakete uwo nguwo mu bibiri aravuga ngo isome a traité Juvenal d'assassin
de sales criminels, le génocide, et ce dans un bistrot de la gare de Lille où les gens, où des gens les entendent. Ubungubu ni procureri oya ni umupolisi w'umubiligi wakoreraga urukiko mpuzamahanga icyo gihe kuko bari babiri umwe yari umunyakanada yitwa Jean Tremblay undi akaba yitwa André Delvaux yari umubiligi iyo w'umubiligi niwe wamututse mu kabare mbese kugira ngo amuteshe agaciro n'abandi bantu banywa inzoga mu kabare bamwumva ni ibyo byahiye gusoma mu gifaransa mbese ko wari umwishanyi ariko yivugira mu kabari ku buryo n'abandi bantu babyumva noneho rero tubwire kugira ngo tugere ku byerekeranye n'iyo tariki ya 21 itariki kuri wowe ikomeye tumaze kumva ku itariki 5 yuko ni nk'umurage ubu yagusigiye kuri iyo tariki yaje rero kubura gute yaje kubura ku iyihe tariki hagati yo kubura no kongera kubona ibice by'umubiri we byagenze gute polisi yakoze iperereza yarabuze burundu abantu bagumiza guhera mu gihirahiro byagenze gute niba hari ikintu biziho urumva kuwa gatanu tariki ya 18 z'ukwa 11 mu mwaka wa 2025 bamaze kumutukira kuri gare yahise ababwira ko atazongera kuvugana nabo noneho bo bamushyiraho igitutu baravuga ngo niyongere ngo bazabonane ku cyumweru tariki ya 20 i Buruseli noneho warabanje urumva bagira ngo babonane ari ku cyumweru badashobora kubona ibiro cyangwa badashobora kujya muri polisi y'Ababiligi nk'uko amategeko abiteganya ngo babe bavuganire bagira ngo nanone bongere bajye kumufungira kaci mu kabare ahantu nyine bongere bakamutera ubwoba nta muntu umurengera kuko ubona amategeko y'Ububiligi nk'uko nasangiye mbivuga yavugaga ko udashobora kubaza umuntu mu Bubiligi ibimubaza ibintu bijyanye n'ubutabera atari kumwe atari mu utabikoreye imbere y'umutegetsi w'Ububiligi ushinzwe la polisi judiciaire kugira ngo ashobore kukurengera hatagira umuntu uguhohotera cyangwa ushyiraho iterabwoba urabona nk'ibi byo kumutuka ntabwo byari gushoboka iyo bikorerwa mu Bubiligi imbere y'abategetsi b'Ababiligi nabo bashinzwe iby'ubutabera noneho ku cyumweru tariki ya 20 Juvenal yanze kujya muri iyo rande noneho bagaragaza Michel wa wundi wamucometseho aba banketeri uko ari babiri noneho yirirwa amuhamagara uyu nguyu bagaragaza Michel nibutse ko yigeze kubagira yiteri wice bise ofisi dute ikigo cyari gishinzwe ubuhinzi bw'icyayi uwo akaba yari yaremereye banketeri abasinyira ibyo bashaka byose birimo n'ibyo kubeshyera abantu y'inzirakarengane noneho rero ubwo arakomeza aramwinginga amubwira ati reba ukuntu wakongera kuvugana na bariya bantu urumva ko bari bamunyuzeho bati wowe waratwemereye reba ukuntu dufasha Juvenal nawe atwemerere adusinyire tugende twikorere ibyacu turaba turangiye ikibazo Juvenal rero akora akazi ko kwirirwa kuri icyo cyumweru tariki ya 20 z'ukwezi kwa 11 2025 yiriwe Juvenal yiriwe aburana na Michel bagaragaza Michel amubwira ati wakwemeye undi aramubwira ati ntabwo bishoboka sinshobora kwemera kuvuga ibinyoma noneho barakomeza baragigira ubwumva hari ku cyumwe ubwo ariko ibyo ngibyo babikoraga kuri telefone ntabwo ari imboni nkubona ku buryo muri za nkete ubwo ngubwo ibyo bintu koko mubifite ibimenyetse yuko bagaragaza nawe ari mu bantu dushobora kuvuga bashinjwa urupfu rwa Juvenal Uwiringiyimana kandi gitomo byaravugiwe mu rugo no Uwiringiyimana yari mu rugo yanze kujya muri iyo randevu yabo abo banketeri bakubise igihwereye kuko yanze kujya kubonana nabo kuri uwo munsi wo ku cyumweru tariki ya 20 z'ukwezi kwa 11 2025 kubera ko bashaka nanone kumwihererana ibintu bari bamukoreye ku wa gatanu ubanziriza iki cyumweru tariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 bari bamutukiye mu kabari bavuga ko ari inyana y'imbwa y'umwicanyi ko ari umujenosideri kandi babikorera mu kabari urumva rero ko yari yarakaye ababwira ati sinzajya kubonana namwe noneho ku cyumweru bati tubonane ibiranga noneho bamuteza mushuti Michel bagaragaza ibimenyetso rero uvuga ni ibiri kuri iyo telefone uretse kuri iyo telefone yaburanye na Uwiringiyimana ubwo arayinyereje ni ukuzibanganya ibi hanyuma noneho rero aza kuva uko icyo gihe yari ari mu rugo byagenze biteye yarasohotse uko bisanzwe abantu barategereza baraheba yaje kugira ipotansiyo muri uwo mugoroba noneho muri iryo joro aryama nabi rwose kuko yananiwe gusinzira
bigaragara ko nyine rwose diabete n'iyo hypertension byose byamugarutse noneho abanjeteri bari bavuze yuko ngo bagomba kubonana nawe ku wa mbere tariki ya 21 uwo munsi yabuzeho ngo bagomba kubonana saa 5 ariko uwiriye Imana we akavuga ati se nako nako tubyibaza ese uwiriye Imana yari kwemera kubonana n'abantu yahakaniye ko yari amaze ku cyumweru yari yahakaniye Ivena yari yahakaniye Michel bagaragaza abo bantu bavugaga ngo bafitanye randevu nawe tariki ya 21 ubwo niko babwiye umugore ko batelefoniye mu rugo umugore babwiye babaza umugore bati kuyiye Imana tutamubonye ko twari dufitanye randevu saa 5 uyu munsi ku wa mbere tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 muri 2025 ari nawo munsi uwiriye Imana yabuzeho bati byagenze gute undi ati ntawe uri mu rugo hano atahubwo nari nzi ko muri kumwe urumva ubwo rero urumva kuva icyo gihe uwiriye Imana arabura umuryango urashakisha bajya muri polisi barabaza ngo bamushakishe ku wa kane tariki ya 15 abapolisi ahubwo baza kwa uwiriye Imana Juvenali baza kwa Koisaka Isaka nkari yabakoreye kwa nuko nukuvuga tariki ya 14 nukuvuga dusubiye inyuma gato nukuvuga yuko baje gusaka mbere yuko uwiringiye Imana abura oya yarabuze kandi ya tariki ya 15 z'ukwezi kwa 12 kereke niba ari byabanyibeshye ukwezi ni z'ukwezi kwa 12 yego donc nda ya donc je dis le 15 décembre 2005 la police a mené 4 perquisitions la police bakoze isaka ahantu hane baje gusaka kwa Buruseli ni Buruseli kwa Wiringiye Imana aho yari atuye yari moretus numero 4 ni 50 and direct bajya gusaka imonsi ku muhungu we ntabwo hano hari mu izina rye ry'umwana we basatse bajya gusaka no ku wundi muntu w'inshutiye inshuti y'umuryango wabo wari utuye ntabwo naho bavuga aho yari atuye noneho bajya no gushaka umukoresha za ordinateri n'inzandiko n'ibintu by'inyandiko byinshi barabitwara noneho ngo muri icyo gikorwa abapolisi ngo bagira ngo barebe niba Juvenali atagiye kwihisha noneho bakaba barimo gukora ikinamico y'uko yabuze urumva ko abapolisi bo bumvaga ko Uwiringiye Imana ari umuhutu wenda ari umujenosideri wagiye kwihisha ariko urumva n'ibyo byo kujya gusaka nuko abo ba derivo bari baramubuze cyangwa se bashaka kwikinisha ko bamubuze wenda bazi uko byamugendekeye tariki ya 15 batumye polisi za gusaka kwa Uwiringiye Imana bajya gusaka ku muhungu we bajya gusaka ku nshuti y'umuryango bajya no gusaka muri feda aho yakoraga article 60 icyo gihe rero bavuye kwasaka niho muri iyo minsi tariki ya 17 ngira ngo ngo ndimo kureba mu mpapuro zanjye hano tariki ya 17 niho bavuze yuko hari umurambo wabonetse tariki ya 17 z'ukwa 12 niho ikinyamakuru cyatangiye kuvuga ko hari umurambo wabonetse muri kanari ni ukuvuga nyuma y'ibyumweru bitatu byose umuntu yarabuze polisi iri aho ngaho polisi yaje gusaka ahubwo noneho muri iyo minsi polisi irimo gusaka n'umurambo wabonetse icyo gihe ikinyamakuru cyitwa la dernière rero ikinyamakuru cy'ikibiriri gisohoka buri munsi la dernière rero iyi tariki ya 18 z'ukwezi kwa 12 yaranditse mu gifaransa ngo le ministre Juvenal Uwiringiye Imana aurait été retrouvé mort bavuze yuko ngo le cadavre repêché du canal impossible avant les rideaux dire s'il s'agit de l'ancien ministre rwandais disparu depuis 3 semaines Bruxelles un corps sans vie a été repêché hier à Bruxelles dans le canal de Charleroi La découverte a été faite à la hauteur de la plaque Sainte-Thélette. Le corps très abîmé flottait entre deux eaux et a provisoirement été déposé à la morgue du cimetière de Bruxelles. Une autopsie sera pratiquée. L'état avancé de décomposition trahit un long séjour dans le canal. Le corps est celui d'un adulte. Des policiers rappellent la disparition de l'ancien ministre rwandais Juvenal Uwiringiye Imana, le rwandais âgé de 54 ans.
a disparu depuis le 21 novembre. Soyons clairs, hier soir, aucun élément précis ne permettait d'affirmer qu'il s'agissait ou non du ministre qui dirigeait aussi les grands parcs nationaux. Voilà, office national des parcs nationaux. Reka dukore incamake y'ikinyamakuru kuko hari abatumva ururimi rw'igifaransa ni ukuvuga ngo icyo kitangazamakuru kiravuga kiti umurambo w'umuntu utarashoboye kumenyekana izina warabonetse ureremba hejuru y'amazi aho kuri Charles Roy ariko ari polisi muri iyo kanari ya Charles Roy bati ari polisi ari n'abandi nta n'umwe ushobora kuba yakwemeza yivuye inyuma y'uko ari uwo wahoze ari ministre w'u Rwanda waba warabumaze iminsi yarabuze ati biracyari urujijo muri makeya ngo bari bategereje ko autopsi yakorwa hanyuma rero autopsi irakozwe ese ni hari ikintu waba ubiziho cyangwa se abantu bo mu muryango we baba barakunyuremo abakoze autopsi hari ikintu bageze batangariza umuryango cyangwa waba ubiziho niba baragaragaje ko ari ubwicanyi ibyo byose kugira ngo bemeze ko ari uwiringiye Imana iyo autopsi wenda n'ibindi bintu bikomeye byarakozwe kugira ngo bamenye ko koko ari we kubera ko babonye umurambo warononekaye cyane nta kintu nta nyama n'imwe mu nda yarimo nashobora gusobanura niba yarazize kumuta mu mazi cyangwa niba baramutaye mu mazi bamwishe urundi rupfu ubundi inyama zo mu nda nizo basuzuma bakayakunda bamuroze bakareba ibihaha yuko yaba isipenda no kohama cyangwa baramunize bakabura umwuka mu bihaha ntihaboneka ibimenyetso cyangwa bakareba mu mwijima ibimenyetso byose byaba byaratumye yicwa bakareba ibyo byose rero inyama zo mu nda zose nta na kimwe cyari kirimo ku buryo yari cyari igihimba nacyo kibura amaboko ndumva hari umwe baje kubona kwari ivirivoruti niko kwari kwarageze kubera ko iyo kanari bayitire kanari de Charleroi iva Charleroi ikamanuka ikagenda igatarasa ikambukiranya Buruseli yose igakomeza igana mu karere ka Vilvoruti icyo gihe akaboko kamwe niho kabonetse nyuma y'indi minsi ariko ubwo icyo navuga ni uko kugira ngo bamenye ko ari umurambo w'injiye Imana bagombye gupima umwe mu bana be noneho bajya kureba icyo bita test ADN bakora ikizamini kijyanye na ADN mu kujya kureba za gene kugira ngo barebe ko abantu bagira icyo bapfana nuko baje kumenya ko ADN y'uwo murambo n'iy'umwana w'umwe mu bana ba Juvenal ko ari byo ari Juvenal batoraguye muri iyo kanari muri ayo mazi navuga muri uyo muyoboro w'amazi ntabwo umuntu yavuga ko ari uruzi si n'umugezi ni kanari bacukuye ntago dutinda cyane ku byerekeranye n'iby'urupfu rwe rurababaje kandi twihanganishije n'umuryango we n'inshuti ze n'abantu wenda baba barakoranye icyo dushaka kugaragaza ni ubutwari yagize ubwo butwari bwo kubona yuko bamutsindagira ku gufatanya binyoma kugira ngo bagere ku cyo bashaka batwerera abantu icyo bo bifuza batanakoze n'iperereza nibura ngo rifate ibintu bifatika wakagira ubutwari akanga kuba muri ako gaco kababeshyi kabagambanyi kabagizi ba nabi babeshyera abandi cyangwa banibeshyera akanabishyira no mu nyandiko ni ikintu gikomeye muri iki kinyejana tugezemo noneho abanyarwanda kuba abona ibintu bimusumburikije akavuga ati mbisige biba umurage abantu babimenye nicyo ngicyo wenda dushaka gutindaho cyane noneho reka tugaruke kuri gatoya ku byerekeranye n'ukuntu mwamushyinguye kuko ndibuka yuko nubwo ntari aho ngaho i Buruseli ariko birazwi yuko mwakoze ikintu gikomeye cyane ndetse abanyarwanda bose bagatangira gukanguka bavuga bati ni twebwe ejo tuzaba dutahiwe mwakoze igikorwa gikomeye mukora imyigaragambyo ndetse umurambo we mujyana rwose muvana ngo kuri gare murinda mugeza aho mumushyingura gira icyo bitubwiraho n'ikintu icyo gihe ukuntu abantu babyakiriye n'ukuntu wenda abantu bari bameze wongere ugaruke noneho kuri ubu ngubu ese ba uwo mutima bari bafite wo kuvuga ati tugiye kurwanya ikinyoma natwe ejo ni twebwe dutahiwe bubihagaze gute gira icyo bitubwiraho
tujya kumushyingura twakoresheje ikintu kimeze nk'imyigaragambyo n'undi muntu yapfuye bagenda bakazana murambo we bakawuzana ku kiliziya bakahurira n'inshuti n'abavandimwe noneho seremoni zigatangira mu kiliziya bawinjiza bakawushyira imbere ya ritari bagasoma misa twebwe rero twabanje gukora imyigaragambyo mbere y'uko umurambo ugera mu misa mu kiliziya bagombaga kumukoreramo umuhango wo kumusabira ku buryo kiliziya yari yuzuye abantu kiliziya ubundi zina aba ari nini cyane ariko kiliziya twamushyinguye muri kiliziya iri kuri shose do monse gato mu mujyi wa Buruseli rwagati twavanye umurambo twasabye ko abashinzwe gutunganya umurambo badusangishije umurambo mu modoka zabigenewe muri korodiyari mu modoka zabigenewe bawuzanye kuri gare d'Imigi ni ahantu hahurira amakomini atatu hahurira ya Buruseli agahurira na komini Buruseli donc capitale agahurira na komini ya Saint-Gilles agahurirwa na none na komini ya Ndereka ubwo rero kandi nasabye uruhushya ni nanjye wari wateguye umwigaragambyo ahubwo asosiyasiyo yanjye kiringi donc ikigo kirwanya umuco wo kudahana no kurenganya mu Rwanda ibyo tuba twateguye ibyo imyigaragambyo yabanjirije kugira ngo tugeze umurambo mu kiliziya twavuye kuri gare d'Imigi tugenda umuhanda wose bita boulevard d'Imigi turagenda tugera aho dukatira shose do monse tujyana umurambo tubona kuwugeza mu kiliziya abantu barinjira intebe ziba Matata Yosefu tubwire nk'abantu nkatwe tutazi ha ugare d'Imigi kurinda ugera aho ngaho kuri iyo kiliziya ni nkuru mwakoze nk'urugendo rw'amaguru rungana gute iminota itatu iminota itanu iminota icumi abapolisi bafunze imihanda turisanzura kuko twari benshi cyane ntabwo twari kubisikana n'imodoka noneho dufata uruhande rw'umuhanda ugenda kugira ngo tudahura n'iziza kuko umuhanda boulevard d'Imigi ufite ntuza ufite ibyo navuga impande ebyiri hari uruhande hagati yarwo harimo parikingi y'imodoka n'ibiti ubwo rero twe twafashe uruhande rw'imodoka zigenda zigana aho iyo kiliziya yari iherereye twavaga kuri gare d'Imigi tumanuka epfo dusa nk'abasanga kanari ni nk'urugendo rw'iminota ingahe ugereranyije kugira ngo abatazi aho Buruseli bari muri Afurika cyangwa se natwe turi mu bihugu hirya no hino mu Burayi ariko tutarakandagira aho ngaho Buruseli ni nk'urugendo rwagenda nk'iminota itatu itanu isaha yewe ubundi wenda umuntu agenda yihuta yahakoresha nk'iminota wenda nk'itanu n'amaguru ariko kubera ko twari benshi cyane tugenda gahoro n'imodoka itwaye umurambo igenda gahoro abantu bagenda baririmba indirimbo z'Imana z'amasengesho byose twagenaga gahoro ku buryo nge mbona ari igikorwa cyatwaye nk'iminota itari munsi ya mirongo itatu mbese navuga hagati y'iminota mirongo itatu na mirongo ine birumvikana yuko mwari mufite n'ikiniga abantu banyuzamo bakagenda bagahagara wenda bakazirikana bakamwunamira bwari uburyo wenda bwo kumusezeraho bwa nyuma nubwo byari ibice by'umubiri bitagize birumvikana ko byatwaye igihe kinini none rero uko wabonaga abantu bari bitabiriye ukuza kumushyingura nibwo bwa mbere nabonyemo n'abantu ntari narigeze menya ko baba no mu Burayi abantu baturutse mu Budage baturuka mu Bufaransa baturuka muri za Autriche ruguru abandi baturuka muri za Denmark na za Suede abandi bava muri za Portugal bava muri Espagne abantu baza ari benshi abandi bava mu Butaliyani yewe no mu Busuwisi abantu barakubita baruzura ku buryo kiliziya yabaye ntoya abantu bamwe bagahera hanze noneho biba ngombwa ko kujya gushyingura umurambo hagiye imodoka nkeya zijya kigiye n'umurambo ntibanawushyinguye ngo bawushyire mu butaka babaye nk'abo bita muri morgue yo kuri Cimetière de Bruxelles basa nk'abawubikijeho kugira ngo bazakore otobusi umurambo barawuzanye kugira ngo dusengere uwitabye Imana ariko ntabwo bahise bamushyingura bamujyanye aho ngaho ku buryo
abazi bahekeje isanduku y'umuramunye nasigaye mu kiliziya turimo kuvuga amagambo baragarutse badusanga aho ngaho noneho abari ko dukorera n'ibintu byo kwakira abantu byo gusangira akarabure ka fanta byakorewe aho ngaho mu kiliziya kubera ko niho hari umwanya munini nubwo abantu batari bashoboye kunyuzura bakabakabaga hafi 1500 niko twagereranije dufata amadiskuru akomeye ariko muri ayo madiskuru diskuru navuga yageze ku mutima w'abantu diskuru uwitwa Nyetera Antoine yari akiriho yavuze amubwira avuga amagambo bavuganye bwa nyuma namubwira ati yasize ambwiye ko nindamuka muta antaramutsa ntanze kwitaba Imana ko nazafata ijambo ryo kumushyingura ati wagira ngo hari yari azi ko agiye kwitaba Imana noneho nanjye nafashe ijambo nsobanura none uretse gato y'amatata aho ngaho Nyetera ataritaba Imana abantu baramuzi yuko ari umuntu utarahakanaga yuko ari umututsi niba nibeshyura uranyomoza urumva ni ikintu noneho cyari kije muri bwa butwari twavugaga bwo wiringiye Imana aho bavuga bati wiringiye Imana turagusaba yuko wemeza yuko abahutu bateguye genocide bakayitegurira abatutsi Nyetera araterura araza avuga n'ijambo kandi azi ibyo birego baregaga wiringiye Imana basabaga ko ni ubutwari nawe twavuga yuko bwo kwemera kwifatanya n'umuntu abantu bashoboraga gukeka yuko koko kubera ko yari ari muri guverinoma ya Habyarimana bakekaga wenda ko yaba yaragize uruhare muri genocide umututsi nk'uwo nguwo uvuga ati twaranywanye dufitanye igihango ntago nagutererana wanshinze ikintu reka ngire n'ikintu ngeza kubaje kudutabara yafashe ijambo ribiri arabivuga we no muri kamere yasanga avuga ko temera genocide nk'uko bayivuga mu Rwanda ko ari genocide yakorewe abatutsi Nyetera avuga ko ari ubwicanyi bwatejwe n'inkotanyi ko ibyago byose byabaye ku batutsi ari inkotanyi zabiteye noneho abahutu bamwe barangwa n'umutima muke n'ubwenge buke bakabijyamo ariko ko inkotanyi izo zataguye zigashaka na buriya bwicanyi we ntiyemeraga genocide yarinze afata yemeye yagiye n'inshuro nyinshi mu rukiko mpuzamahanga kujya gutanga ubuhamya niwe mututsi watangiye kuvuga ko atemeraga genocide kimwe n'undi witwa Charles Kambanda nawe wagerageje gusobanura ko ibintu byabaye mu Rwanda ubundi babishyize babikoreye analize batagombye kubyita ko ari genocide yakorewe abatutsi ko ahubwo byaba ari ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda bose cyane cyane abahoze batuye mu gihugu imbere Nyetera yafashe ijambo avuga ukuntu yari intwari yiringiye Imana njyewe gusa navuze ibyerekeranye nuko kubona umuntu agukurikirana ashaka kugutsinda naho wamuhungiye nubwo nahaye abantu urugero injangwe twigeze gushaka kwica n'abakozi ubwo ntabwo byo mbigarukaho ko nakunze kubivuga inshuro nyinshi mu miganiro rusange ariko icyo kintu navuze nungaga ijambo rya Nyetera ko Nyetera niwe wavuze ibibi bya wiringiye Imana zive nari abivuga ari umututsi vuga ko uwo mucuti w'umuhutu Akama gwa ni amahoro ahari ho
amagambo w'ukuri arangwa n'ubutima birenda bitatu noneho rero njyewe maze gusoma noneho n'umurambo umaze kuboneka dusanga nyine uko umurambo yabonetse n'urupfu yapfuye kuko bamubonye ari igikanka gusa nta kintu cyo nta nyama nimwe mu ndiki murimo udashaka kumureba mu maso ngo umenye uwo ari we ndavuga nti mwo kagira imana mwe uyu muntu ibintu yase yanditse n'ibyo bimubaye ubwo rero twahise dukoresha imyigaragambyo noneho njyewe rwose nakwibutsa ko tariki ya 28 urumva umuntu wabuze tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 tariki ya 28 urumva ko yashize icyumweru nahise nkora itangazo rifite numero ya 86 no gukomunikire 86 numero 86 y'umwaka w'2025 mvuga ngo TPR Belgique les enquêteurs du TPR terrorisent torturent les suspects du génocide en toute impunité ubwo muri make navuga ko abashinzwe iperereza bo mu rukiko mpuzamahanga bakoresha iterabwoba bakanakoresha icarubozo bakurikirana abakekwaho ibyaha bya jenoside kandi bakabikora bo nta uzabakurikirana icyo cyaha cyangwa se ngo nabo bazabihane ngo kubera ko bakoresha iterabwoba n'icarubozo icyo gihe rero niho nongeye gufata amagambo ni nabwo bwa mbere abanyarwanda bayabonye bwa mbere kubera ko ibarwa ye ntabwo yashyize kuri interineti ninjye watangiye kuyigaragaza guhera kuri itariki ya 28 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'2025 ubwo rero natangiye kumuvugiriza induru hakiri kare mvuga nti nyamuneka uyu muntu yapfuye avuga ibi je ne veux pas mentir pour faire plaisir aux enquêteurs kandi avuga yuko bamubwira ko natabikora we asigaye yandikira ati je suis prêt à supporter toutes les conséquences telles que les mots étaient précisés par les enquêteurs Tremblay et Defo donc yasize abarezi avuga ati abantu baranoteje noneho naje gukora indi memorandum hashize umwaka ya nakoze tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 mwaka w'2026 naho noneho njya mu magambo menshi nako njya noneho gukurikirana umunota ku wundi uko byamugendekeye kugeza abuze n'iminsi yabanjirije ibura rye tunyuremo muri makeya uburyo yabuze n'ukuntu yaje kuboneka wenda n'ibyakurikiye mu ncamake yego ugerageze rwose uhine utunyure mu munca make mumaje kubura Juvenal Uwiringiye Imana hanyuma byagenze bitese abo mu muryango bitabaje inzego za polisi ese byagenze gute polisi yashoboye kuba yajya kwiperereza nibura ngo ishakishe kuki hashize icyumweru cyose nta nuramenya aho hantu ari ukugezaho umuntu aza kuboneka nta sura ye ikigaragara urabona ubungi imana Juvenal yapfuye afite imyaka 54 yumva ko yari akiri muto cyane aka 11 twendaga kungana akaba rero Uwiringiye Imana Juvenal yaje mbese guhura nabo banketere bwa mbere procureri Bakari Jaro wamwandikira yamusabaga ko bazatangira guhura ndabona ari mu kwezi kwa 8 niho Juvenal yahuye n'abo bantu bwa mbere bitewe biturutse ku muntu w'inshuti ye magara bari basanzwe baziranye kuva na kera bakiri bato witwa Michel Bagaragaza bari baziranye gute bakoranaga hehe Uwiringiye Imana bakoranye muri za ministeri tubwire muri make niba hari icyo ubiziho Michel Bagaragaza babaye inshuti ntabwo hano nabigarutseho cyane bari inshuti magara ku buryo babanjije guca kuri Michel Bagaragaza we yemera gusinyira ibyo binyoma byabo bira yuko bazanakurengera kandi kuko waracyafiho ntabwo bamwishe
ubanza no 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 kumukatira ibyago gufungwa n'ibindi byose barakumworohereza kugira ngo akajya gufungirwa mu bihugu bya ruguru muri Scandinavi. Michel bagaragaza iwe baciyeho kugira ngo bashobore kubonana na mushuti we Yuvenal Uwiringiyimana. Ubwo rero bamaze urumva ko hari mu kwezi kwa cumi mu kwezi kwa munani umwaka w'ibibiri na gatanu nyine, kuko ibyo turimo kuvuga nonaha byabaye mu mwaka w'2025. Uwiringiyimana biciye kuri Michel bagaragaza we akaba yari yemeye ko yemera ibyaha byabaye, ibyo bamusabaga byose yarabyemeye kubera ko yaramubwiye ko nabyo turaza kugeraho ibyo bashukishaga Uwiringiyimana kugira ngo bafashe kubeshya. Ubwo Yuvenali mu kwezi kwa munani nibwo yatangiye kuvugana n'abo banshite, ariko biza kugera mu kwezi kwa cumi gutangira abansiteri bamujyana mu Bufaransa kuko bangaga yuko bamufariza hano mu Bubiligi. Abansiteri nongere mbasubiremo, umwe yitwaga Regis Tremblay, undi akitwa André Delvaux. Umwe yari umunyakanada Regis Tremblay, undi akaba André Delvaux akaba yari umupolisi w'Umubiligi, akaba rero barakoreraga urukiko mpuzamahanga. Bamujyana rero irire aho bamwihereranye, bamara icyumweru bamuganiriza wenda we agenda ababwira ukuri kwe. Ariko hashize icyumweru batangira gukaza umurego, batangira kumufata mu ngoto bamubwira ngo ugomba gushimangira ibyo mushuti wawe Michel bagaragaza yatwemereye kandi yemeye. Icyo gihe rero bamusabaga ibintu bibiri by'ingenzi mu Gifaransa ndagisoma ngo le fait d'avouer sans pouvoir expliquer d'avoir commis des crimes dont il n'avait pas connaissance. Bamubwiraga ko agomba kwemera kwishinja ibyaha nk'abiriya bakoreye Kizito Mihigo. Ikintu cya kabiri kindi bamusabaga, baramubwiraga ngo ashinje accuser d'autres personnes pour des crimes dont il ignore les auteurs et les circonstances dans lesquelles ils ont été commis. Bamusabaga yuko ashinja abandi bantu bo bashaka kumushinjwa, hari harimo nka Zigira Nyirazo bashaka kuvuga ko yari umukuru w'akazu agomba gushinjwa. Akavuga ati Michel bagaragaza ubwo yemeye kumushinja na Uwiringiyimana yemeye kumushinja byaba bitunganye. Urumva ko ibyo bintu byo gufata umuntu ukamubwira ngo nagufashe gushinja nibyo bikorwa mu Rwanda muri iki gihe, no kumubwira ngo nawe yemeze ibyaha nibyo bikorwa mu Rwanda muri iki gihe, cyane cyane byabaye kuri Kizito. Ubwo rero arabyanga, amaze kubyanga noneho baramuhagurukira batangira kumutera ubwoba nyirizina, bahita bamusomera icyo bita acte d'accusation, bahita bamusomera urupapuro ruriho ibyaha bamushinja. Ariko ibyo byose bakabikorera aho ngaho irire nyine mu kinyegero wa mugani w'Abarundi, ku buryo nta bandi rubanda itabizi baramwihererera. Ubwo icyo cyari rimwe mbese bati dore ibyo tukurega ngiyi, niba wanze kwemera turahita tugushinja tukurega. Icya kabiri bamubwira inyungu yaba afitemo, les avantages dont il pourrait bénéficier s'il acceptait de se faire ce qu'il demande. Bamusabaga yuko ngo afitemo inyungu zikomeye, bamubwira bati niwemera kudufasha kubeshya umuryango wawe tuzawujyana ahantu mu mutekano uhagije, kandi tubahe amafaranga, tubahe n'uburinzi bukomeye. Icya gatatu baramubwira bati nuramukubyanze rero nabyo barabimubwiye, bamubwiye ibyo bamurega, aramutse nyine yanze ko bizabimufungira bamubwira inyungu yabona ko umuryango we wamererwa neza ugafatwa neza. Noneho icya gatatu bamubwiye yuko naramuka byanga ingaruka noneho izo bamubwiye ko azajya muri gereza, ahubwo ko bazajya kumufungira mu Rwanda akamera nkamwe nk'undi muntu w'inshuti ye bari baziranye, umucuruzi witwaga Nyagasaza waje gupfira muri gereza mu Rwanda. Bari baramukuye Nairobi ngo najye mu Rwanda ngo ajye kwirebera, aragenda agezeyo baramufunga yapfire muri gereza, ngira ngo mujya mwumva bamuvuga kuri za interineti. Noneho ukwezi kwa cumi kurangiye mu mwaka w'2025, ibyerekeranye no kumubaza ibyo bajyaga kumubariza rire noneho bihinduka, umushyira ku iyicarubozo noneho
byari ndi rya rurangi baramutu kabakajavanwa n'imbecile assassin criminel ngo no kwati wagicucuwe wamwicanywe wamugizira nabi ibyo bagenda nyine babyungikanya none ive nari buri mugoroba avuye muri za toro gatware agataha ya yacitse intege kandi ubona yahungabanye cyane noneho icyaje kumukomerera kikanamugora cyane nuko bageze n'igihe bazajya bamutukira mu maso y'abantu bakaba bamutukira nko mu kabari hari abandi bantu bamwumva mu kabari noneho ibyo rero birushaho rwose kumutesha umutwe birushaho gutuma rwose agenda amererwa nabi noneho bakanamubwira ko atagomba kubibwira umugore we n'abana urumva ni nka biriya mu Rwanda bakora bavuga bati rwigara wo mwebwe umuryango wanyu nimuvuge yuko yishwe n'imodoka kandi mwebwe mubona yishwe na uriga Imana yo babimukoreyeho bamubwira bati ntuzabwira umugore n'abana bawe ibyo tubamo hano ibyo tugukorera hano noneho kubera ko yarasanzwe afite ibibazo bya hypertension biramukomerana yarasanzwe afite n'ikibazo cya diyabete biramukomerana kubona bamwiriza ku nkeke we yatangiye kuvugana n'abagira ngo ni ukugaragaza ukuri noneho agiye kubona abona bamusaba ahubwo kubeshya urumva rero ko yamaze igihe kinini cyane arwana n'umutima nama we arwana n'ibyo terabwoba ryawe bigeze rero mu hagati mu kwezi kwa cumi na rimwe ubwo niho mu matariki 18-15 noneho Juvenali atangira kurwara atangira gucika intege asigara rwose ameze nk'umuntu warembye kubera gusa ibyo bintu bamukorera kuko yaratahaga akagera imuhira akabwira umugore n'abana akababwira ati ntabwo mwe muzi uwo muntu witwa Trambule ati ni umwicanyi ati ibyo ambwira amenasa antera ubwoba ambwira ko nintakora ibyo ashaka ati azanje ati purta ati nyamara purta yo size capable de faire ce qu'il me demande ati nyamara si nshaka gukora ibyansaba ibyo ntari n'Imana rwose byagaragara ko yagize noneho umuntangiriro z'ukwezi kwa 11 yagize kubabwira atari ko ati mwareka nkaruhuka nkasubira no ku kazi ati batazanyirukana ku icyo gihe yakoraga muri association yitwa FEDA kigeho rwaga nitwa na Nahimana Eugene icyo gihe rero Juvenal wiringiye Imana abwira yuko ati nimukomeza kuntera ubwoba no kungorera iyicarubozo mumbwira ko nzapfa cyangwa se ko muzamfungisha nkafungirwa mu Rwanda nkaborera ko nka nyagasaza bavanye na Yobi akajya gufungirwa mu Rwanda kandi yagiye yijyanye bamubeshye ngo naze mu Rwanda rurebe nta kibazo azagira Juvenal atangira kubabwira yuko rwose yumva komeza gukorana nabo bamusaba gukora ibintu we yumva umutima nama utamwemerera bamusaba kubeshya no kubeshyera abandi bantu batagira umubare baberekaga noneho icyumweru kuva tariki ya 14 kugera ku tariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 niho bari bavuze yuko bongera kongera nanone kumusubiza ku nkeke yo kumubaza akajya mu ibazwa mu iperereza bakakomeza bakamubaza nanone bagerageza kumusunika kugira ngo barebe ko yakwemera kumera nka Michel bagaragaza abafashe kubeshya ariko hagataho akaba ari yarandikiye tariki ya 5 z'ukwezi kwa 11 yarandikiye prokureri w'urukiko mpuzamahanga amubwira ati bya bintu wasabye gukorana na ba banshiteri njyewe bimaze kugeraho bindenga ntabwo ndimo kubyemera urumva hari ku itariki ya 5 randa ko hari ku munsi wa 5 tariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2025 ariko wa 5 wiringiye Imana Juvenal abanshiteri noneho bakora agasomburutso donc izo monte la pression noneho barushaho kumutera ubwoba rwose no kumutsindagira cyane ibyo bashaka kumukuraho kubera babonaga nyine hashize igihe noneho ni nabwo bwa mbere bamubujije kurya yashatse kurya yajyanaga akagati muri boite kwa kundi nk'umuntu atwara sandwiche muri ka boite ka picnic none yashatse kurya noneho barabimubuza sasa barabimubuza pe noneho yagombaga no gufata imiti ye ya diyabete nabo barabimubuza bati wowe ugomba kubanza ukatwemerera yuko ibyo tugushakaho bibone noneho baramubwira
ils disent que vu le nombre de gens dont il a causé la mort, il ne méritait pas d'hommage. Baravuga ngo udukurikije abantu bapfuye muri jenoside kandi bagizemo uruhare ngo ntabwo ari ukwiye kurya. Juvenali rero nyine biramubabaza cyane, biranamugora cyane, surutu ko yari umurwayi ugomba kunywa ibinini byo ku masaha gize. Icyo gihe noneho biramubabaza cyane, bigeze nimugoroba noneho biba gasomborotso mu gihe bari baciye mu kabare aho ngaho irire akabari kari muri gare yari iri aho ngaho bategera gare ya moshi. Noneho umwaketeri w'umubiri witwa Andre Delvaux ahita mutuka aravuga ati sale criminelle mu Gifaransa, mbese ahita avuga ko ari umwicanyi. Rubanda yose yo mu kabari ubwo ibyumva cyane rwose yaravuze ngo donc iyi ni imiriyasi bamukoreye, donc bamutesha agaciro mu kabari. Baravuga raketeri uwo nguwo umubiri yaravuga ngo il sommet a traité Juvenal d'assassin, de sale criminel, de génocide, et ce dans un bistrot de la gare de Lille où les gens, où déjà les entendent. Où on procureur il y a nous, mon police, où il y a encore la boutique, comme nous avons dit. Pourquoi va arriver à Virumer, où il y a Canada, il y a des gens tremblés, où il y a Kabaï, il y a André, il y a un mobilité. Où il y a un mukabare mbese kugira ngo amutesha agaciro n'abandi bantu banywa inzoga mu kabare bamwumva. Nibyo byahiye gusoma mu Gifaransa, mbese ko wari umwicanyi ariko bivugira mu kabare ku buryo n'abandi bantu babyumva. Noneho rero tubwire kugira ngo tugere ku byerekeranye n'iyo tariki ya 21, itariki kuri wowe ikomeye. Tumaze kumva ku itariki 5 yuko ni nk'umurage ubu yagusigiye kuri iyo tariki. Yaje rero kubura gute? Yaje kubura kuyihe tariki, hagati yo kubura no kongera kubona ibice by'umubiri we byagenze gute? Polisi yakoze iperereza, yarabuze burundu, abantu bagumiza guhera mu gihirahiro, byagenze gute? Niba hari ikintu biziho, urumva kuwa gatanu tariki ya 18 z'ukwa 11 mu mwaka w'2025 bamaze kumutukira kuri gare, yahise ababwira ko atazongera kuvugana nabo. Noneho bo bamushyiraho igitutu, baravuga ngo niyongere ngo bazabonane ku cyumweru tariki ya 20 i Buruseli. Noneho warabanje urumva bagira ngo babonane ari ku cyumweru, badashobora kubona ibiro cyangwa badashobora kujya muri polisi y'Ababiligi nk'uko amategeko abiteganya ngo babe bavuganire, bagira ngo nanone bongere bajye kumufungira kaci mu kabare ahantu nyine uburyo bakamutera ubwoba nta muntu umurenge. Kuko ubona amategeko mu Bubiligi nk'uko nasangiye mbivuga, yavugaga ko udashobora kubaza umuntu mu Bubiligi ngo umubaze ibintu bijyanye n'ubutabera atari kumwe, atari mu utabikoreye imbere y'umutegetsi w'Umubiligi ushinzwe la polisi judiciaire, kugira ngo ashobore kukurengera hatagira umuntu uguhohotera cyangwa ushyiraho iterabwoba. Urabona nk'ibi byo kumutuka ntabwo byari gushoboka iyo bikorerwa mu Bubiligi imbere y'abategetsi b'Ababiligi nabo bashinzwe iby'ubutabera. Noneho ku cyumweru tariki ya 20 Juvenal yanze kujya muri iyo rande. Noneho bagaragaza Michel wa wundi wamucometseho abanketeri uko ari babiri, noneho yirirwa amuhamagara. Uyu nguyu bagaragaza Michel yibutse ko yigeze kubagira yiteri wice bise ofisi dute ikigo cyari gishinzwe ubuhinzi bw'icyayi, uwo akaba yari yaremereye banketera basinyira ibyo bashaka byose birimo n'ibyo kubeshyera abantu b'inzirakarengane. Noneho rero ubwo arakomeza aramwinginga amubwira ati reba ukuntu wakongera kuvugana na bariya bantu, urumva ko bari bamunyuzeho bati wowe waratwemereye, reba ukuntu dufasha Juvenal nawe atwemerere adusinyire tugende twikorere ibyacu turaba turangiye. Juvenal rero akora akazi ko kwirirwa kuri icyo cyumweru tariki ya 20 z'ukwezi kwa 11 2025 yiriwe Juvenal yiriwe aburana na Michel bagaragaza. Michel aramubwira ati wakwemeye, undi aramubwira ati ntabwo bishoboka, sinshobora kwemera kuvuga ibinyoma. Noneho barakomeza baragigira ubwumva hari ku cyumweru ubwo, ariko ibyo ngibyo babikoraga kuri telefoni ntabwo ari imboni nkubone ku buryo muri za nkete ubwo ngubwo ibyo bintu koko mubifite ibimenyetso yuko bagaragaza nawe ari mu bantu dushobora kuvuga bashinjwa urupfu rwa Juvenal Uwiringiyimana. Kandi gitomo byaravugiwe mu rugo, Uwiringiyimana yari mu rugo yanze kujya muri iyo randevu yabo
abo banketeri bakubise igihwereye kuko yanze kujya kubonana nabo kuri uwo munsi wo ku cyumweru tariki ya 20 z'ukwezi kwa 11 muri 2025 kubera ko bashaka nanone kumwiherana ibintu bari bamukoreye kuwa gatanu ubanziriza iki cyumweru tariki ya 18 z'ukwezi kwa 11 bari bamutukiye mu kabari bavuga ko ari inyana y'imbwa y'umwicanyi ko ari umujenosideri kandi babikorera mu kabari urumva rero ko yari yarakaye ababwiye ati sinzajya kubonana namwe noneho ku cyumweru bati tubonane biranga noneho bamuteza mushiki we Michel bagaragaza ibimenyetso rero uvuga ni ibiri kuri iyo telefone uretse kuri iyo telefone yaburanye na Uwinkima bwarayinyereje ni ukuzibanganya ibi hanyuma noneho rero aza kuva uko icyo gihe yari ari mu rugo byagenze biteye yarasohotse uko bisanzwe abantu barategereza baraheba yaje kugira ipotansiyo muri uwo mugoroba noneho muri iryo joro aryama nabi rwose kuko yananiwe gusinzira bigaragara ko nyine rwose diabete niyo hypertension ye byose byamugarutse noneho abanjeteri bari bavuze yuko ngo bagomba kubonana nawe kuwa mbere tariki ya 21 uwo munsi yabuzeho ngo bagomba kubonana saa 5 ariko uwiringiye imana we akavuga ati ese nako niko tubyibaza ese uwiringiye imana yari kwemera kubonana n'abantu yahakaniye ko yari amaze ku cyumweru yari yahakaniye ivena yari yahakaniye Michel bagaragaza abo bantu bavugaga ngo bafitanye randevu nawe tariki ya 21 ubwo niko babwiye umugore ko batelefoniye mu rugo umugore babwiye babaza umugore bati kuwiringiye imana tutamubonye ko twari dufitanye randevu saa 5 uyu munsi kuwa mbere tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 muri 2025 ari nawo munsi uwiringiye imana yabuzeho ngo ati byagenze gute undi ati nta uri mu rugo hano atahubwo nari nzi ko muri kumwe urumva ubwo rero urumva kuva icyo gihe uwiringiye imana arabura umuryango urashakisha bajya muri polisi barabaza ngo bamushakishe kuwa kane tariki ya 15 abapolisi ahubwo baza kwa uwiringiye imana Juvenal baza kwa Koisaka ni ukuvuga tariki ya 14 ni ukuvuga dusubiye inyuma gato ni ukuvuga yuko baje gusaka mbere yuko Uwiringiye Imana abura oya yarabuze kandi ya tariki ya 15 z'ukwezi kwa 12 kereke niba ari byo bibeshye ukwezi ni z'ukwezi kwa 12 yego Ya donc je dis le 15 décembre 2005 la police a mené quatre perquisitions. Abapolisi bakoze isaka ahantu hane. Baje gusaka kwa Buruseli, i Buruseli kwa Uwiringiye Imana aho yari atuye, muri Moretus numero 4, ni 50 ya Delecte, bajya gusaka imonsi ku muhungu we, ntabwo hano hari mu izina rye ry'umwana we basatse, bajya gusaka no ku wundi muntu w'inshuti ye, inshuti y'umuryango wabo, wari utuye ntabwo naho bavuga aho yari atuye noneho bajya no gushaka umukoresha we za ordinateri n'inzandiko n'ibintu by'inyandiko byinshi barabitwara noneho ngo muri icyo gikorwa abapolisi ngo bagira ngo barebe niba Juvenal atagiye kwihisha noneho bakaba barimo gukora ikinamico y'uko yabuze urumva ko abapolisi bo bumvaga ko Uwiringiye Imana ari umuhutu wenda ari umujenosideri wagiye kwihisha ariko ubwo urumva n'ibyo byo kujya gusaka nuko abo baderivo bari baramubuze cyangwa se bashaka kwikinisha ko bamubuze wenda bazi uko byamugendekeye tariki ya 15 batumye polisi iza gusaka kwa Uwiringiye Imana bajya gusaka ku muhungu we bajya gusaka ku nshuti y'umuryango bajya no gusaka muri feda aho yakoraga article 60 icyo gihe rero bavuye kwasaka niho muri iyo minsi tariki ya 17 ngira ngo ngo ndimo kureba mu makuru zanjye hano tariki ya 17 niho bavuze yuko hari umurambo wabonetse tariki ya 17 z'ukwa 12 niho ikinyamakuru cyatangiye kuvuga ko hari umurambo wabonetse muri kanari ni ukuvuga nyuma y'ibyumweru bitatu byose umuntu yarabuze polisi iri aho ngaho polisi yaje gusaka ahubwo noneho muri iyo minsi polisi irimo gusaka niho umurambo wabonetse icyo gihe ikinyamakuru cyitwa La Dernière Heure
ikinyamakuru cy'ikibiligi gisohoka buri munsi la dernière y'itariki ya 18 z'ukwezi kwa 12 yaranditse mu gifaransa ngo le ministre Jubera Uwimana aurait retrouvé mort. Bavuze yuko ngo le cadavre repêché du canal impossible avant les rideaux dire s'il s'agit de l'ancien ministre rwandais disparu depuis 3 semaines. Bruxelles. Un corps sans vie a été repêché hier à Bruxelles dans le canal de Charleroi. La découverte a été faite à la hauteur de la plaque Sainte-Thélette. Le corps très abîmé flottait entre deux eaux et a provisoirement été déposé à la morgue du cimetière de Bruxelles. Une autopsie sera pratiquée. L'état avancé de décomposition trahit un long séjour dans le canal. Le corps est celui d'un adulte. Des policiers rappellent la disparition de l'ancien ministre rwandais Juvenal Uwimana. Le Rwandais âgé de 54 ans a disparu depuis le 21 novembre. Soyons clairs, hier soir, aucun élément précis ne permettait d'affirmer qu'il s'agissait ou non du ministre qui dirigeait aussi les grands parcs nationaux. Pourquoi il y a l'Office national des parcs nationaux hagati ya 1994. Reka dukore incamake y'icyo kinyamakuru kuko hari abatumva ururimi rw'igifaransa. Ni ukuvuga ngo icyo kitangazamakuru kiravuga kiti umurambo w'umuntu utarashoboye kumenyekana izina warabonetse ureremba hejuru y'amazi aho kuri Charleroi ariko ari polisi muri iyo kanari ya Charleroi bati ari polisi ari n'abandi nta n'umwe ushobora kuba yakwemeza yivuye inyuma yuko ari uwo wahoze ari ministre w'u Rwanda waba warabumaze iminsi yarabuze ati biracyari urujijo muri makeya. Bari bategereje ko autopsi yakorwa. Hanyuma rero autopsi irakozwe, ese ni hari ikintu waba ubiziho cyangwa se abantu bo mu muryango baba barakunyuremo abakoze autopsi hari ikintu bageze batangariza umuryango cyangwa waba ubiziho niba baragaragaje ko ari ubwicanyi ibyo byose kugira ngo bemeze ko ari Uwiringiyimana iyo autopsi wenda n'ibindi bintu bikomeye byarakozwe kugira ngo bamenye ko koko ari we. Kubera ko babonye umurambo warononekaye cyane nta kintu nta nyama n'imwe mu nda yarimo gashobora gusobanura niba yarazize kumuta mu mazi cyangwa niba baramutaye mu mazi bamwishe urundi rupfu. Ubundi inyama zo mu nda nizo basuzuma bakareba ko umuntu bamuroze bakareba ibihaha yuko yaba isoenda no kohama cyangwa baramunize bakabura umwuka mu bihaha niho haboneka ibimenyetso cyangwa bakareba mu mwijima ibimenyetso byose byaba byaratumye yicwa bakareba ibyo byose. Rero iyo inyama zo mu nda zose nta na kimwe cyari kirimo ku buryo yari cyari igihimba nacyo kibura amaboko. Ndumva hari umwe baje kubona kwari mu Ivrivort niho kwari kwarageze kubera ko iyo kanari bayitire kanari de Charleroi iva Charleroi ikamanuka ikagenda igatarabisa ikambuka ikambukiranya Bruxelles yose igakomeza igana mu karere ka Vrivort. Icyo gihe akaboko kamwe niho kabonetse nyuma y'indi minsi. Ariko ubwo icyo navuga ni uko kugira ngo bamenye ko ari umurambo w'Uwiringiyimana bagombye gufata bagombye gupima umwe mu bana be noneho bajya kureba icyo bita test ADN bakora ikizami kijyanye na ADN mu kujya kureba za gene kugira ngo barebe ko abantu bagira icyo bapfana. Nuko baje kumenya ko ADN y'uwo murambo n'iy'umwana w'umwe mu bana ba Juvenal ariko aribyo ari Juvenal batoraguye muri iyo kanari muri ayo mazi navuga muri uyu muyoboro w'amazi. Ntabwo umuntu yavuga ko ari uruzi si n'umugezi ni kanari bacukuye ntabwo dutinda cyane ku byerekeranye n'iby'urupfu rwe rurababaje kandi twihanganishije n'umuryango we n'inshuti ze n'abantu wenda baba barakoranye. Icyo dushaka kugaragaza ni ubutwari yagize, ubwo butwari bwo kubona yuko bamutsindagira ku gufatanya binyoma kugira ngo bagere ku cyo bashaka batwerera abantu icyo bo bifuza batanakoze n'iperereza nibura ngo rifate ibintu bifatika, wakagira ubutwari akanga
kuba muri ako gaco k'ababeshyi k'abagambanyi k'abagizi ba nabi babeshyera abandi cyangwa banibeshyera akanabishyira no mu nyandiko ni ikintu gikomeye muri iki kinyejana tugezemo noneho abanyarwanda kuba abona ibintu bimusumburikije akavuga ati mbisige biba umurage abantu babimenye nicyo ngicyo wenda dushaka gutindaho cyane noneho reka tugaruke kuri gatoya ku byerekeranye n'ukuntu mwamushyinguye kuko ndibuka yuko nubwo ntari aho ngaho i Bruxelles ariko birazwi yuko mwakoze ikintu gikomeye cyane ndetse abanyarwanda bose bagatangira gukanguka bavuga bati ni twebwe ejo tuzaba dutahiwe mwakoze igikorwa gikomeye mukora imyigaragambyo ndetse umurambo we mujyana rwose muvana ngo kuri gare murinda mugeza aho mu mushyingura gira icyo ubitubwiraho n'ikintu icyo gihe ukuntu abantu babyakiriye n'ukuntu wenda abantu bari bameze wongere ugaruke noneho kuri ubu ngubu ese ba uwo mutima bari bafite wo kuvuga ati tugiye kurwanya ikinyoma natwe ejo ni twebwe dutahiwe bo bihagaze gute gira icyo ubitubwiraho tujya kumushyingura twakoresheje ikintu kimeze nk'imyigaragambyo ubundi umuntu yapfuye bagenda bakazana murambo we bakawuzana ku kiliziya bakahurira n'inshuti n'abavandimwe noneho seremoni zigatangira mu kiliziya bawinjiza bakawushyira imbere ya ritari bagasoma misa twebwe rero twabanje gukora imyigaragambyo mbere y'uko umurambo ugera mu misa mu kiliziya bagombaga kumukoreramo umuhango wo kumusabira ku buryo kiliziya yuzuye abantu kiliziya ubundi zina aba ari nini cyane ariko kiliziya twamushyinguye muri kiliziya iri kuri shose do monse gato mu mujyi wa Bruxelles rwagati twavanye umurambo twasabye ko abashinzwe gutunganya umurambo badusangishije umurambo mu modoka zabigenewe muri korodiyare imodoka zakenewe bawuzanye kuri gare dinigi kuri gare dinigi ni ahantu hahurira amakomine atatu hahurira ya Bruxelles agahurira na komine Bruxelles donc capitale agahurira na komine ya Saint Gilles agahurirwa na none na komine ya Anderlecht ubwo rero nari nasabye uruhushya ni nanjye wari wateguye umwigaragambyo ahubwo asosiyasiyo yanjye kiri mu kigo kirwanya umuco wo kudahana no kurenganya mu rwanda gusa tuba twateguye ibyo myigaragambyo yabanjirije kugira ngo tugeze umurambo mu kiliziya twavuye kuri gare d'imidi tugenda umuhanda wose bita boulevard d'imidi turagenda tugera aho dukatira shose do monse tujyana umurambo tubona kuwugeza mu kiliziya abantu barinjira intebe ziba ntoya matata Yosefu tubwire nk'abantu nkatwe tutazi ha ugare d'imidi kurinda ugera aho ngaho kuri iyo kiliziya ni nk'uru mwakoze nk'urugendo rw'amaguru rungana gute iminota itatu iminota itanu iminota icumi abapolisi bafunze imihanda turisanzura ko twari benshi cyane ntabwo twari kubisikana n'imodoka noneho dufata iruhande rw'umuhanda ugenda kugira ngo tudahura n'iziza kuko umuhanda buroga rw'inigi ufite ntuza ufite ibyo navuga impande ebyiri hari uruhande hagati yarwo harimo parikingi y'imodoka n'ibiti ubwo rero twe twafashe uruhande rw'imodoka zigenda zigana aho iyo kiliziya yari iherereye twavaga kuri gare d'inigi tumanuka epfo dusa nk'abasanga kanari ni nk'urugendo rw'iminota ingahe ugereranyije kugira ngo abatazi aho Bruxelles bari muri Afurika cyangwa se natwe turi mu bihugu hirya no hino mu Burayi ariko tutarakandagira aho ngaho Bruxelles ni nk'urugendo rwagenda nk'iminota itatu itanu isaha yewe ubundi wenda umuntu agenda yihuta yahakoresha nk'iminota wenda nk'itanu n'amaguru ariko kubera ko twari benshi cyane tugenda gahoro n'imodoka itwaye umurambo igenda gahoro abantu bagenda baririmba indirimbo z'imana z'amasengesho byose twagendaga gahoro ku buryo nge mbona ari igikorwa cyatwaye nk'iminota itari munsi ya mirongo itatu mbese navuga hagati y'iminota mirongo itatu na mirongo ine birumvikana yuko
birumvikana yuko mwari mufite ni kiniga abantu banyuzamo bakagenda bagahagara wenda bakazirikana bakamwunamira bwari uburyo wenda bwo kumusezeraho bwa nyuma nubwo byari ibice by'umubiri bitagize birumvikana ko byatwaye igihe kinini none rero uko wabonaga abantu bari bitabiriye ukuza kumushyingura byaturutse imihanda yose nibwo bwa mbere nabonyemo n'abantu nta narigeze menya ko baba no mu Burayi abantu baturutse mu Budage baturuka mu Bufaransa baturuka muri za Autriche ruguru abandi baturuka muri za Danemark na za Suwede abandi bava muri za Portugal bava muri Espagne abantu baza ari benshi abandi bava mu Butaliyani yewe no mu Busuwisi abantu barakubita baruzura ku buryo kiza yabaye ntoya abantu bamwe bagahera hanze noneho biba ngombwa ko kujya gushingura umurambo haji imodoka nkeya zijya kigiye n'umurambo niba nawushinguye ngo bawushyire mu butaka babaye nk'abo bita muri morgue yo kuri simotieri simotieri do Bruxelles basa nk'abawubicijeho kugira ngo bazakore utubusa umurambo barawuzanye kugira ngo dusenge dusengere ubu bita ku Imana ariko ntabwo bahise bamushingura bamujyanye aho ngaho ku buryo abagiye baherekeje isanduku y'umurambo nyina asigaye mu kiliziya turimo kuvuga amagambo baragarutse badusanga aho ngaho noneho abari ko dukorera n'ibintu byo kwakira abantu byo gusangira akarahure ka fanta byakorewe aho ngaho mu kiliziya kubera ko niho hari umwanya munini nubwo abantu batari bashoboye kunyuzura bakabakabaga hafi 1500 niko twagereranije dufata amadiskuru akomeye ariko muri ayo madisikuru disikuru navuga yageze ku mutima w'abantu disikuru uwitwanye Tere Antoine yari akiriho yavuze avuga amagambo bavuganye bwa nyuma namubwira ati yasize ambwiye ko nindamuka muta antaramutsa ntanze kwitaba Imana ko nazafata ijambo ryo kumushyingura ati wagira ngo hari yari azi ko agiye kwitaba Imana noneho nanjye nafashe ijambo nsobanura ibintu byiza kumbe ho mu none uretse gato y'amatata aho ngaho Nyetera ataritaba Imana abantu baramuzi yuko ari umuntu utarahakanaga yuko ari umututsi niba nibeshyura uranyomoza urumva ni ikintu noneho cyari kije muri bwa butwari twavugaga bwo wiringiye Imana aho bavuga bati wiringiye Imana turagusaba yuko wemeza yuko abahutu bateguye genocide bakayitegurira abatutsi Nyetera araterura araza avuga n'ijambo kandi azi ibyo birego baregaga wiringiye Imana basabaga ko ni ubutwari nawe twavuga yuko ubwo kwemera kwifatanya n'umuntu abantu bashoboraga gukeka yuko koko kubera ko yari ari muri guverinoma ya Habyarimana bakekaga wenda ko yaba yaragize uruhare muri genocide umututsi nk'uwo nguwo uvuga ati twaranywanye dufitanye igihango ntago nagutererana wanshinze ikintu reka ngire n'ikintu ngeza kubaje kudutabara yafashe ijambo rirerire arabivuga we no muri kamere ye asanga avuga ko temera genocide nk'uko bayivuga mu Rwanda ko ari genocide yakorewe abatutsi Nyetera avuga ko ari ubwicanyi bwatejwe n'inkotanyi ko ibyago byose byabaye ku batutsi ari inkotanyi zabiteye noneho abahutu bamwe barangwa n'umutima muke n'ubwenge buke bakabijyamo ariko ko inkotanyi izo zataguye zigashaka na buriya bwicanyi we ntiyemeraga genocide yarenze afata yemeye yagiye n'inshuro nyinshi mu rukiko mpuzamahanga kujya gutanga ubuhamya niwe mututsi watangiye kuvuga ko atemeraga genocide kimwe n'undi witwa Charles Kambanda nawe wagerageje gusobanura ko ibintu byabaye mu Rwanda ubundi babishyize babikoreye analyse batagombye kubyita ko ari genocide yakorewe abatutsi ko ahubwo byaba ari ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda bose cyane cyane abahoze batuye mu gihugu imbere Nyetera yafashe ijambo avuga ukuntu yari intwari yiringiye Imana njyewe gusa navuze ibyerekeranye nuko kubona umuntu agukurikirana ashaka kugutsinda naho wamuhungiye nubwo nahaye abantu urugero injangwe twigeze gushaka kwica n'abakozi ubwo ntabwo byo mbigarukaho ko nakunze kubivuga inshuro nyinshi mu miganiro rusange ariko nicyo kintu navuze nungaga ijambo rya Nyetera ko Nyetera niwe wavuze ibigwi bya wiringiye Imana Juvenal abivuga ari umututsi uvuga ko uwo mucuti w'umuhutu wapfuye mu buryo budasobanutse wabanje akabura
kandi bisize yuko mukurikirana abashaka kumushora icyaha cya genocide ko uwo muntu uwo mucuti we w'Imana ryo nari apfungwa agashinyaguro kandi akaba yarapfuye ari inzira karema kuvuga n'umututsi ufite agaciro gakomeye cyane. Noneho rero Matata, wowe nyuma y'imyaka 10-12 uravuze iti iki gikorwa icyo twari twaratangiye ubwo ngubwo uratubwira muri icyo gihe, ese mwigeze mutekereza uko abo bantu bari bakubise bavuye imihanda yose mu burasirazuba n'uburengerazuba n'amajyepfo n'amajyaruguru y'ibi bihugu by'Uburayi, mwigeze mutekereza wenda mu myaka ikurikiye kujya mu mwisuganya wenda ngo uwo munsi wo kurata ubutwari umuntu wanze kuba ikigwari wafashe intera ikomeye mu kurwanya ikinyoma akabishyira mu nyandiko akabisigira n'abantu h'umurage, ubwo niwo murage nawe yagusigiye nawe urimo kudusangiza, mwigeze mubitekereza yuko mushobora no kubigeza kuri abo bantu bose akaba ipfundo ry'ubwiyunge bw'abanyarwanda nk'uko uwo Nyetera nyine avuga ati urabona ni umuhutu ariko njye ndi umututsi ati ariko ntago najya kubeshya nanjye ntago najya kumubeshyera kandi nawe ibyo yanze nibyo mpamagara abantu nabo kwanga, mwigeze mubitekerezaho mu myaka yagiye ikurikiraho byagenze bite? Twabitekerezaho cyane ku buryo n'ikimenyimenyi ikimenyimenyi umuzungu witwa Pierre Penya wari waranditse igitabo kirimo ubuhamya bumwe yahawe na Nyetera. Nyetera amubwira yuko mu Rwanda hasaga nk'aho hari ishuri ryo kwigisha abantu kubeshya, avuga ko Abatutsi babeshya ni nawe watumye Pierre Penya abyandika, avuga ko Abanyarwanda bose bafite uwo muco wo kubeshya ariko ko uwo muco wawukomora cyane cyane ku myaka bategetswe n'ingoma ya cyami yari igizwe n'Abatutsi muri rusange, ko ibyo bintu byo kubeshya no kujya gushashariza abantu ubwami no gukoresha ikinyoma ari nabyo bisa nk'ibyagarutse hari i Kigali kuri ingoma ya Kagame, ko ibyo bintu byari biriho. Noneho Nyetera ajya kuburanira ajya kurengera Bwana Pierre Penya, n'umwanditsi w'Umufaransa wanditse igitabo cyitwa Jean Noir Frere Blamateur Noir Frere, Nyetera yagiye muri urwo rubanza rwa Pierre Penya rwaje kuba ruturutse kuri icyo gitabo. Nibuka rero ko icyo gitabo gisohoka Inaringi Imana byahuriranye n'urupfu rwa Bimana, ku buryo rero nyuma yaho Nyetera yakomeje kujya gushyigikira Pierre Penya avuga ko ibyo yanditse mu gitabo cye cyo kuba k'umuco wo kubeshya cyane cyane wagiye ugaragarira mu Batutsi, kandi urabona n'ubu Kigali uko bimeze nta butegetsi bwigeze tugira bubeshya cyane cyane nibwo byabayeho ku gihe cya Kayibanda wenda no ku gihe cya Habyarimana, naho ntihabuzemo imanza zishingiye ku binyoma. Ariko ubungubu kuri iyi ngoma ya Kagame ya FPR noneho ikinyoma cyarakoreshejwe ku buryo buteye isoni n'umuseseme, ku buryo n'abantu bose basigaye bacyamagana bageze n'igihe bakita itekinika. Icyo gihe rero Nyetera akomeje rwose kurengera, noneho binatuma uwo Pierre Penya mu rubanza rwe nanjye narugiyemo mu rubanza rwe Abanyarwanda niho batangiye kubona ko bikomeye cyane kurwanya umuco wo kubeshya, kuko n'umuzungu watinyutse kubyandika ahereka ubuhamya hawe n'Abanyarwanda, nawe hari agatsiko kakoreraga Abanyakigali kifashishije wenda amwe mu mashyamwe y'abazungu, bagiye kurega Pierre Penya bagakuramo urubanza rukomeye cyane bakajya n'igihe banajurira, ariko Pierre Penya yaje kurangira batsinze kimwe n'igihe na maison d'édition, ni ukuvuga igitabo cyamufashe kwandika icyo gitabo Remezo Fayare nacishije barakireze mu rukiko, ariko biza kurangira neza batsinze, ariko n'urubanza rwamaze nta kurenga niba bitarafashe n'imyaka ntabwo nibuka neza. None mu mvuga ko Nyetera icyo kibazo cyo gukomeza kuvuga ati abantu barwanya n'ikinyoma akajya no kurengera umuntu warezwe kubera ko yavuze ukuri, ndibuka ko icyo gihe ngiye muri urwo rubanza iyo nahindukiye nkabwira Abanyarwanda bari muri sale y'urukiko nkabwira ntariko mujye munamenya kubaha umuntu wavuze ko umuntu arwaye, umuganga naramuka akubwiye ko urwaye uzica muganga, none se iyo wishe muganga bivuga yuko indwara yari urwaye iri bukire kubera ko muganga apfuye, ari nawe urimo kubikubwira akubwira ati nyamune kurwaye indwara imeze gute, narabwiraga nti Pierre Penya ameze nk'umuganga watubwiye ko turwaye twisuzume, ni naho icyo gitekerezo cyatangiye kuza mvuga nti ariko warwaye umuco ko n'umuzungu yawuvuze none tukaba turimo kumusarana kugira ngo adakora ku muco wacu wo kubeshya. Noneho uwinji Imana Yuvenali amaze gupfa mu kwezi kwa amaze kumwa no n'umuntu amaze kuboneka mu kwezi kwa 12
tariki ya 15 nko twabivugaga n'umaze kinyamakuru cya Ntuza da Denis rero kimaze kuvuga ko ari umurambo watoraguye muri Canal Rusharerwa i Bruxelles natangiye nyuma y'umwaka ubwo kwa tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2026 niho natangiye gukora ku mudikiye numero 100 yo muri uwo mwaka donc mudikiye numero 100 nsaba yuko twashyira umunsi mbisaba abanyarwanda nibyo nise ngo je propose mvuga ngo ndaba nta gitekerezo cy'uko twashyiraho umunsi wo kurwanya ikinyoma icyo gihe rero niho nakoze iryo tangazo shyiraho n'ibarwayi uri Imana nongera kunyibutsa ibyo byose bikaza byari bikurikiranye n'iyi komunike nakoze komunike numero 86 nakoze tariki ya 28 yize na wiyi Imana amaze icyumweru tumubutsa ariko umurambo utaraboneka urumva rero ko nyuma y'umwaka kuri aniveriseri navuga y'urupfu Rwanda aniveriseri ya mbere y'urupfu rwa wiyi Imana niho natangiye gusaba ko abanyarwanda ishyiraho umunsi umunsi w'igihugu wo kurwanya umuco w'ikinyoma yewe byo tubikora tuba wenda twarateye imbere n'abanyarwanda uwo muco bakawurwanya bivuye inyuma kariya kaga umuryango wa Serbia rurimo baba mushahidi bashyize mu bigo abayoboke ba FPI batwagira mu ngubo n'ipasi nako batwagira Imana muri pasi wenda aka kaga bari mu ngubo ko kuzira uwo muco w'ikinyoma wo gutekinika wenda ntabwo baba buzize kuko tuba tumaze imyaka 11 kurwa ariko abanyarwanda bagaragaje ubushake buke ahubwo bamwe bakanambwira ngo ariko ngo kubeshya ari ubwenge bwacu uregera ngo tuzareke kubeshya nimba tuza ubwenge bwacu buzabushingireka natwara abakingiye nabyo birambabaza ko nakomeje kubaza nakoze inshuro nyinshi zirenga eshatu cyangwa enye ngira ngo ndebe ko uwo munsi abanyarwanda bawemera kugeza uyu munsi noneho mvuze nereka mfunge umwuka nsabe noneho ko umuryango wacu wa Kiriri kubera ko uwo twabyumvikanyeho twese ko dukorana mu ishyirahamwe ko dushyiraho umunsi wo kurwanya ikinyoma noneho tukaba tugira ngo tuzawutangiza ejo bundi tariki ya 21 azaba ari ku wa kabiri umusibo n'ejo tukazagira ngo na sitiri y'uwo munsi naho tuzatumira abanyarwanda baze nibura no kurwanya uwo muco ndetse nakuva ko nicyo gikorwa kizakorwa ariko kizakurikirwa n'iminsi 15 ibyo bita kenzene yo kugenda tuvuga buri munsi umuntu umwe cyangwa abantu benshi bagiye bazira ikinyoma bagiye barenganywa nuko hakoreshejwe ikinyoma bagafungwa cyangwa bakicwa cyangwa bakangara biturutse yuko bababeshyeye babashinje ibinyoma babahemukiye babakoresheje uwo muco nyine mubi wo kubeshyera abantu no gusaba ko abantu mu by'inzirakarengane bajya kubeshyera izindi nzirakarengane mu rwego rwo kugira ngo bacuze ibyabo n'uburyo bwo kugira ngo babafunge none urabona ko bibagize no mu rwego rwo gukurikirana abatavuga rumwe na leta nabo ngo bajya gushinga ibinyoma bakajya gushaka abantu bazashinja Rwigara bakavuga ko Rwigara yasinyishije abapfuye mwese murabyumva ko umuntu wapfuye ntawamubona ngo amusinyishe mu ndangamuntu n'ibiki byose hanyuma ibinyoma byinshi cyane ku buryo ibyabaye icyo gihe barega Pierre Toya mu mwaka wa 2005 kugeza n'ubu ngubu barimo kurega umuryango wa Rwigara kugeza n'ubu ba Dr. Theoneti Niyitegeka bafunze barengana ngo bakoze jenoside atari ko bimeze yewe na Kizito Mihigo wiririmba indirimbo ye nawe bakamusaba ko yibeshyera nabyo noneho biranababaje kubona ubwira umuntu ukamutera ubwoba ukamubwira ngo ni amategeko ko kabonere abantu bose ashimangiye n'ihame ry'amahoro kandi abumbatiye isi nshya nzima igabye abatware ubwitange inzu rusange y'intabera yugamishije inzira gato
ntoki zibona ubusuye imbere y'indahiro kubiyemeje kuvugira ukuri akamagana karengane Tabera n'urugaga rw'injyangamugayo ubucamanza ugarya amashami ahanitse inkiko imboni zidahuma zirora ibiranga by'amanyakuri Mbaga mateje kwa ina yunganzo ina boheka Inwa kuzi zidasi wani jihe Zirinzwe jisaru kubikwie Iza ukuri vila inejo Ikinyoma menyo no gutegeza urupfu ubugome umuntu yitamura akarengane bikibiremwa bihumeke uburenganzira usendereye ingabirengano zibibitse ingoro irora bosigamije Ubizu bwite bwose uburenganzira butajegajega abantu bwabo cyangwa ibintu Intumwa zayo nkiko z'ukuri zivuga mu izina ry'abaturage mu nteko zubahirizwa ku munzani utagira ikinyoma ngo muce imanza mutavugirwamo agaza ku muco wo kubesha dukwiye gushikama tukawurwanya twivuye inyuma kuko niwe ushingiyeho ubundi bukozi bw'ibibi n'urundi rugomo rwose rukorerwa niyo komuntu none se matata reka nkubaze akabazo ko umushinga ni umushinga mwiza ni umushinga wo kubaka igihugu wo kubaka koko umuco w'amahoro umuco w'ukuri urabona atari umurunga ukomeye wenda utazanageza aho ugera ko bigaragara yuko nyuma y'urupfu rw'iringi imana abo banyapolitike abo bantu bose bari baje baturutse imihanda yose bagiye barumagihwa ntibitabire ubutumire bwawe hanyuma ndetse bikaza no kubageraho ingaruka bamwe twibutse nk'abamasozera twibutse nk'aba Faustin Twagiramungu twibutse n'abandi bose icyo abo bantu b'ikinyoma bagiye babashanga naho batuye nabo bagashaka kubica nk'uko bishe uwiringiye Imana urabona noneho wenda abo banyarwanda kuko nabo byagiye bibagarukaho basigaye babona nabo yuko umunsi ku munsi bashobora kubaka ubuzima bwabo kubera yuko banze kwibeshyera cyangwa kubeshya urabona bazitabira icyo gitekerezo cyawe cyangwa biragoye wenda hari ubu ngubu ubwo ikinyoma cyo kubeshya cyagaragaye muri iyi minsi ya nyuma kuva bafata bariya abantu ba FDI bagafata umuryango wa Rwigara bakagenda bakabajugunya mu buroko basangamo abandi bantu ba icyitonderwa Jean Baptiste wo muri PS imbere kuri na Eric Nshimyumuremyi barashe tariki ya 15 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 2011 bakamurasa barangiza bakamuhindura ibyangwa yari afite imbunda zirindwi kandi arafite n'umupolisi wari uje kuri moto
babonye adapfuye bajya kumufunga n'ubu aracyafunze afungiye muri gereza ya Byumba mu Miyove. Ibyo bintu birababaje cyane kubona ushaka kwica umwanya ukamubeshyera. Ubwo rero Abanyarwanda nkeka wenda ko ubwo hamaze kubona ibimenyetso byinshi banabiboneye n'akazina keza gakunda kuvuga kuri za radiyo itahuka n'ahandi kuri za radiyo inkingi rimwe n'ahandi basigaye bakoresha ijambo ryitwa gutekinika ko Kagame i Kigali aba atekinika amadosiye y'abantu washaka ibinyoma byo gushyiramo muri gacaca bakoresheje tekinika bafunga abantu batagira ingano babagurishije imitungo imiryango myinshi cyane iri mu bukene n'iriya nzara n'ubukene buri mu Rwanda binaturuka no kuri izo manza za gacaca zahohoteye abantu imiryango bakayisenya bakayirangiza gusa bazira ko ari abahutu bavutse ari abahutu. Ubwo rero Abanyarwanda nizera yuko noneho bamaze kubona ubumwe bw'ikinyoma wenda hari muri mwaka 2017 bashobora noneho kwemera ko twashikama tukarwanya umuco w'ikinyoma. Ndabyize ariko basaba no kuntungura bakabitwepa bigiranye n'inyinshi reka reka tubahe dufate icyizere yuko ubwo nabo bamaze kubona ko byabagizeho ingaruka. Iyo ubona nk'uwo musaza Faustin Twagiramungu baza bakamusanga aho ngaho bagashaka kumwica kugeza aho igihugu cy'Ububiligi kimuha abarinzi bamugendaho bamasozera mu Bwongereza, hari n'abandi ejo bundi twumvaga na Marara avuga yuko nawe kubera ubuhamya bwe bagiye bamushyiraho igitutu ndetse n'inzego z'umutekano zikagenda ziburira abantu bamwe na bamwe yuko bashobora kuvutsa ubuzima bwabo kubera yuko banze kubeshya cyangwa no kwibeshyera. Turizera yuko wenda iyo mpuruza bazayitabira. Reka noneho rero nkubaze akabazo kamatsiko, uretse uwiringiye Imana ubwo twavuga yuko irero lopirie twavuga lopionie washyize ibintu ku karubanda rwose akanabyandika akavuga ati n'umurage mbahaye namwe mujye mubyandika mwe kubishyira no mu mvugo gusa munabyandike mu birage abana banyu abantu bazajye bafata n'umuco wo kurwanya ikinyoma bakoresheje n'ikaramu bizabe mu mateka muri za archive. Hari abandi bantu waduha urugero wenda ubona batera ikirenge mu cy'uwiringiye Imana wenda baba bakiriho cyangwa se abatabarutse, twafatira naho icyitegererezo kugira ngo tufate uwo muco koko w'ukuri urwanya ikinyoma. Hari undi mugabo yari n'umupadiri, umugabo witwa Stanislas Bushayija. Padiri Stanislas Bushayija ni umugabo wari padiri mukuru wa paruwasi ya Kamonyi muri 1938. Akaba rero yaranditse inyandiko yashyize mu kinyamakuru bitaga La Revue Nouvelle. Ikinyamakuru cyasohotse mu kwezi kwa 12 muri 1958, mu gihumbi kimwe magana cyenda 1958, uba hari ku ngoma y'umwami Rudahigwa. Igisohoka muri La Revue Nouvelle tome 28 numero ya 2 ukwezi kwa 12 muri 1959, kuri paje 594 kugeza kuri paje 597. Icyo kinyamakuru yasohoye icyo gihe yari arimo kuvuga ati nyamuneka, muri 1957 abahutu bakoze manifeste yo gusobanura yuko hari ikibazo cy'abahutu n'abatutsi mu Rwanda, ko abahutu bakandijwe mu gihugu cyabo. Noneho muri iyo nyandiko ye hari aho yageze aza kuvuga yuko ari ikibazo cyo kubeshya, kandi icyo kibazo cyo kubeshya kigakunda kugaragara mu batutsi bari bariho muri icyo gihe. Icyo gihe yagize gutya abivuga mu magambo navuga atyaye icyo gihe, kuko yavuze ati umuzungu, ndabisoma wenda mu Faransa. Reka tubanza twibutse inyandiko ye ifite umutwe ukomeye cyane, aho avuga ati aux origines du problème bahutu au Rwanda. Ni ukuvuga ngo ikibazo cy'ingutu cyerekeranye n'ikibazo cy'abahutu bo mu Rwanda. Rwose yavuze ko akaga ikibazo cy'abahutu bari mu Rwanda, avuga ati turebe inkomoko y'ikibazo cy'abahutu mu Rwanda.
akaga kaba karengane ka ngatubwire rero muri makeya ibyerekiranye ahavuga uwo muco w'ikinyoma avuga iby'umuco wo kubeshya rwose niho avuga nk'umuntu w'umututsi ibyivugiye nako wabyiyandikiye naho wenda navuga yabanjiye kurondora ukuntu abategetsi bageze ku butegetsi abatutsi bageze ku butegetsi mu Rwanda ukuntu bageze n'igihe wowe yavuze ko baje bayoboye inka zabo mbese asobanura ko baje bakasanga abahutu aribo bami mu gihugu cyabo bafite nabo ubutegetsi baza babishuti zabo kugeza igihe baje gukora ibintu by'igihango muri icyo gihango noneho baza kuvuga bati reka twitore umututsi nako twitore umwami umwami rero yaje kuba umwami w'umututsi kubera ko babonaga abo bantu rwose ari abantu bazi ubwenge noneho rero aho uyu mupadiri yaje gukorera navuga yaje kuvugira ibintu bikomeye nuko yavuze ati avredi le principe de cité que les berges voulaient faire prévaloir dans le domaine de la justice, de la propriété, de la liberté et des droits de la personne humaine, quel qu'elle fût, déroutèrent le Mututsi et le firent douter de la finesse de l'Européen. Celui-ci lui parut plus un technicien, une sorte de magicien qu'un diplomate, comme le prouvent les expressions du Rwanda encore courantes, Abazungu Niwazungenge, les Européens ne sont pas malins. Ubwenge bw'abazungu intelligence européenne ati si lo mututsi rokonera européen c'est compétence dans le domaine technique électricité physique mathématique etc si lo rokone intelligence délivre ubwenge bwo mu gitabo il déplore son absence de finesse d'esprit savoir travestir la vérité donner au change sans éveiller au moindre soupçon est une science qui fait défaut à l'Européen et que le Mututsi est fier de posséder. Le génie de l'intrigue, l'art du mensonge sont à ses yeux des arts dans lesquels il s'enorgueillit d'être fort habile. Sera le propre du Mututsi et par contagion et par réflexe de défense. Mu ncamake bishatse kuvuga ngo ikibazo cyerekeranye no gusaranganya ibyo bita ekite umutungo cyangwa n'ubutegetsi hagati y'abatutsi n'abahutu ubwo n'abatwa nubwo wenda atabavuze ati giherereye yuko abatutsi biyumvamo yuko bari hejuru y'abandi yuko abazungu bababonamo nk'abantu bazi ubwenge ariko abazungu ntibabashe gusesengura ngo babone yuko bafite ubutiriganya yuko ubwenge bwabo harimo ibyo by'amacabiranya ibyo resentrigue Stanislas Mushayidi ikintu yashaka kwerekana yavugaga ko umututsi iyo abona umuzungu asa nk'umusuzugura avuga ati ntabwo azi amayeri yo kubeshya ntashobora kuntahuramo ibyo ndimo gutekereza ndimo kumubwira bififitse mu mvugo zacu ntabwo ashobora kumenya niba ndimo kumubeshya abifata nk'ukuri mbese yavugaga ati umuzungu azi ubwenge bwo mu gitabo azi gukora amashanyarazi azi gukora ibintu bya fiziki azi gukora imibare atari ko ntabwo azi ntabwo afite ubwenge bwo gutekinika ubwenge bwo gucabiranya ubwenge bwo gufata ikinyoma ukagihindura ukuri ubwenge bwo kugambanira no kubeshyera umuntu ntarabukwe ati ibyo bintu umuzungu ntabwo abizi ariko njyewe nk'umututsi kora umututsi fier de posséder umututsi we arabishoboye le génie de l'intrigue amayeri yo gucabiranya yo gutikura hanyuma ngo akanabyishimira isano rugeyi d'être fort habile hanyuma ni ukuvuga aho uyu mupadiri abera n'igitangaza nyine agaranasesengura cyane ni uko atavuga yuko biri muri kamere y'umututsi akavuga ati n'ubwo bucabiranya ni uko kwiyumvamo yuko afite ubwo bushishozi kurusha umuzungu ashobora kumunyomeka umuzungu akagenda yabyemeye hanyuma noneho icyo kinyoma kikakwirakwira akavuga ati par contagion et par reflexe de défense
hanyuma icyo kinyoma akaba ari cy'umunyarwanda uwo ari we wese yarangiza avuga yuko umunyarwanda uwo ari we wese mu rwego rwo kwigana abo banyabwenge bazi gutekinika bazi gucabiranya bazi guhimba ibintu bakabigira kuri kandi ari ibinyoma umunyarwanda wese nawe yize nawe kwiga kubeshya abihereye bya bintu abamweru uturutse mukuru bucya bakwiriye hose urabibona n'ubu mu Rwanda icyo gihe ibwami niho bagiraga ibintu byo kubeshya nawe umuntu akagenda akanyagisha undi ibyo rero uyu mupadiri Stanislas Bushayija wari mukuru yari padiri mukuru wa paruwase y'i Kamonyi hariya muri Gitarama n'ubundi haracyitwa Kamonyi iyo paruwase iracyariho ariko icyo gihe ndumva hari mirongo itanu n'umunani hari kera Stanislas Bushayija padiri yaje kugwa i Burundi mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda inkotanyi zateye zimaze no gutsinda urugamba rwa mbere ngo yari arimo gusoma misa none yagiye muri sakristi yagiye kubika imyenda yikubita hasi bamujyana kwa muganga ariko ahita anapfa byumvikane yuko uyu mupadiri niba ntibeshye ahubwo niwe icyitegererezo wenda niho niho n'uwiringira uwiringiye Imana wenda yaba yaravomye akagashashi akavuga ati ntago nshobora kubeshya nta nubwo nshobora kwibeshyera urabona yuko uyu mupadiri yari yarasesenguye umuco w'abanyarwanda akavuga ati umwere uturutse ibukuru urakongera n'abandi andi moko y'abahutu n'abatwa ati nayo yize kubeshya ariko abikomoye kuri abo ngabo bari ku butegetsi twavuga yuko ari ishusho ya mbere itwereka yuko abanyarwanda bishyize hamwe bashobora kurwanya umuco w'ikinyoma bose birashoboka cyane ni nabyo nizera ko nk'abantu bari mu mashyaka anyuranye cyane cyane abo muri PSC nabyo nizera ko bazashyigikira iki gikorwa uwo munsi wo kugira ngo turwanye ikinyoma kubera ko tubona nyine ingaruka bimaze kugera ku bantu cyane cyane abatavuga rumwe na leta i Kigali kandi ayo mashyaka yose akaba afitemo abantu bayo bafunze ndizera neza yuko uyu munsi bashyigikira ariko nibatanashobora ntabwo nzabave kuko uyu muco umaze imyaka myinshi mu bantu ushobora gukomeza kuzawurwanya no kuzawutsimbura bikazaruhanya ndetse ni nk'ubu mu Rwanda urabona uko biteze nibona bakorera uriya muryango wa Rwigara iyo babona ibintu bakorera abantu bari ababyitwari bajya gushakira abantu bajya kubasinza ibinyoma kuko urubanza rwe rwagiye rugenda twese twagiye twumirwa kubona bajya kugira ngo uwitwaye Imana Michel ngo najye kubeshyera ababyitwari nawe ngo bafatatwe gushyira umutwe w'ingabo kandi uwitwa Imana Michel nawe yarafatiwe muri Congo nta mutwe w'ingabo yazanye mu Rwanda nta nawe yigeze ahurira na ariko baramukoresheje muri ibyo binyoma ariko Matata uvuze ibyo ngibyo bya bitwa Ingabire na bya Diane wenda turongera tubigarukeho mu gusoza ikiganiro cyacu unyibutsa ikintu cyagaragaye mu bihumbi bibiri na gatatu icyo gihe nari nkiri mu Rwanda ubwo Faustin Twagiramungu yazaga kwiyamamaza yari afite abantu bamugiye inyuma bari mu Rwanda bari bamaze kuba abayoboke be ukajya kumva buri gitondo buri mugoroba buri saa sita bakajya ku mizindaro ya Radio Rwanda ndetse no ku maradiyo mpuzamahanga bakavuga ngo twitandukanyije na Faustin Twagiramungu twamenye yuko afite ingengabitekerezo twamaje kuganira nawe atubwira n'ibintu azakorera bibi igihugu azakorera abanyarwanda umuco wo kubeshya umuco w'ikinyoma no guhakirizwa no kwibeshyera bamwe icyo gihe barabafunguraga bakabareka nyine bakaba ibikoresho bya FPR inkotanyi abandi ariko mu gihe gitoya ndetse bakabiryozwa ni ikintu gikomeye haba muri politiki haba no mu mibereho y'abaturage y'abanyarwanda muri rusange noneho nakubwira ngo tubwire muri ubu ngubu urabona ntago muri ibihumbi bibiri na gatatu uko kuntu abantu bibeshyeraga bakavuga ngo nitandukanyije na Twagiramungu yatubwiye yuko azica abantu azakoresha uko ashoboye bagakora amabi none ubu ngubu bigeze kuri ku rubyiruko urabona ba Rwigara Diane Rwigara urabona abo bantu bo mu mbera kuri urabona abo bantu bo muri FD Nkingi tubwire abo banga b'urubyiruko bo ntago baba batangiye gutera ikirenge muri iki cya Bushayija iki cya Uwiringiyimana
batanze urugero rwiza rwo kurwanya ikinyoma byose rwose biragaragara nk'ubu hano mu Bubiligi hari asosiyasiyo y'abajeni yitwa Jambo abo bana rwose ubona bafite amarere kandi baranabishoboye cyane kurwanya ikinyoma yewe harimo n'umwana ngira ngo Jambo isigaye nayoborwa n'umwe mu bana bawirirwa ibanga nawe urumva rero ko rwose urubyiruko rwacu umuco w'ikinyoma ubona bazashobora kuwurwanya ndizera ko iki gikorwa nabo bazageza kugishyigikira bakagiteza imbere ku buryo mbese navuga n'abadukuriye nanjye hano hari abasaza bandusha imyaka abantu babayeho mu Rwanda babaye muri politiki babaye mu ku ngoma ya Kayibanda ku ngoma ya Habyarimana hari abantu hano bagihari bakiriho nizere ko abo bantu bose ibi bintu byo kurwanya umuco wo kubeshya bazadufasha nibura bakazajya gusaza badusigira umurage mwiza kugira ngo badusigire umurage muhuza Padiri Stanislas Rucayija yatangiye kwamagana muri 1558 anaburira bene wabo b'abatutsi bari ku butegetsi yaburiye umwami Rudahigwa amubwira ati dore mu mwaka w'1957 hari handitswe manifesto y'abahutu ivuga akarengane k'abahutu ati nyamuneka ibi bintu abahutu barimo kwandika bavuga ko barenganye mu gihugu cyabo twabasabaga ko mubisuzuma mukamenya ko buri teka mu gihugu ku nyandiko yose uyisomyemo ubona ko yavugiraga yuko hagomba kuba impinduka ariko yifuza ko impinduka iba mu mahoro amahoro rero byaje kunanirana kuko muri 1959 haje kuba imvururu sinavuga wenda ngo bamenye amaraso nko mu gihe cya Jenoside ya 1994 ariko muri 1959 havutsemo imvururu zatumye abatutsi abavandimwe bacu b'abatutsi bahunga cyane cyane abari ku butegetsi muri icyo gihe bo bavugaga yuko ngo badashoboye icyo umwami Rudahigwa yari amaze kwitaba Imana aguye i Bujumbura azize ngo urushinge bamuteye noneho bagasanga urushinge rudahuje ibyo bita ntuza intolerance cyangwa allergy bamuteye urushinge rwa penicillin kandi atagomba kuruterwa ngo ruramuhitana iki gihe rero urumva we yapfuye tariki ya 25 z'ukwezi kwa karindwi 1959 noneho tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi na kumwe muri 1959 noneho hatangira imvururu abantu bamaze kumenya ko uwitwa sous-chef Mbonyumutwa Dominique Mbonyumutwa ko yaba yakubiswe n'insoresore z'abatutsi zikaba zamwishe noneho abahutu nibo batangiye bivumbagatanya naho baratangira batwika amazu y'abatutsi ariko n'abatutsi nabo batwikira abahutu ahubwo abahutu baricwa nabo baraterwa kuko icyo gihe abatutsi nibo bari bafite ingabo z'umwami nibo bari bafite imiheto n'imyambi ahubwo icyo gihe iyo bavugaga ngo nibajye kurengera umwami ngo abantu banze umwami n'abahutu bajyaga mu ruhande rw'abarunari bagatera abahutu aho bari ku mirenge cyane cyane abatavugaga rumwe n'iyo ngoma ya cyami icyo gihe muri kodayira bitwa ba kazuku na kandi bose babaje kuheramo bagenda bitwa horogaho mu myaka yakurikiye n'iyenzizi bamaze guhunga abatutsi aba ibitero by'inyenzi nabyo byagiye bikurikirwa no guhohotera rimwe na rimwe abatutsi b'inzirakarengane bagasenyerwa cyangwa bakaba bakwicwa cyangwa bamwe baranishwa ahubwo ariko icyo gihe ubwo bwicanyi ntabwo bwigeze bufata intera ndende nk'iyo byafashe inkotanyi ziteye muri 1990 noneho bikaza no kuva mu jenoside yo mu 1994 reka mu gusoza ikiganiro cyacu kiba kirekire ariko ni ngombwa yuko abantu bamenya impamvu amavu n'amavuko y'uwo munsi ngaruka mwaka wo kurwanya ikinyoma reka dusoze wenda nkubwire nti hari abantu nakoranye nabo ikiganiro nakoranye nk'ikiganiro na Marara kuko nari nabitaye mu gutwi muvunguriraho mubwira yuko wenda ashobora kuzabahamagara mugafatanya ese hari abandi banyapolitiki ubu ngubu uteganya kuba wabigezaho cyangwa ukongera kubibutsa ubutumire wagiye ubaha guhera 2025 ubiteganya gute kugira ngo igikorwa cyawe kigire agaciro kandi gihabwe n'agaciro koko cyagombye kugira mu murage w'u Rwanda wo kurwanya akarengane n'umuco w'ikinyoma abanyepolitiki nari naragiye mbabwira mu gihe kinyuranye
ndibuka rwose ko tujya no gukora loje de deux tujya gukurikira iyo cy'umugabo nawe wari intwari wari n'inshuti ya buri imana ive nari cyane nacyo gituma nongeye gufata ijambo nongera gusaba yuko abanyarwanda muri uko gukurikira iyo loje de deux ya Stanislas Nyirizi kuyongera kwibutsa umuco w'ikinyoma ko twawurwanya tugashyiraho uwo munsi icyo gihe nabivuze kubera ko Stanislas Nyirizi ari umuyoboke wa FDV nabivuze rwose muri sare igihe cyo kurya kigeze mfata ijambo njya kuri mikoro ndabivuga mbere yuko dufata ama kuri za bisi tukagaruka kuko twagiye muri bisi ebyiri cyangwa bisi imwe sinibuka tugiye kugira ngo tube benshi tujye kurangiza ikiriyo cy'uwo mugabo icyo gihe narabivuze mbisubiraho ariko nanone birongera nta nyuma yaho nta wakuriye akara ngo agutere uhamagare kuri telefone ati icya gitekerezo cyawe gifite ishingiro twagitera inkunga gute ntabwo rwose na byarakomeje no kuntera ikibazo kumva ko abantu basa nkaho bizihiwe muri uwo muco wo kubeshya ntabwo nkeka wenda ko ubungubu wamaze kubona ingaruka zo kubeshya wamaze kubona aho zitugejeje abantu bose batavuga rumwe na leta babeshyerwa bagashyirwaho amadosiye y'ibinyoma y'itekinika bakabasiga icyaha batakoze nizere rero nuko abo banyamashyaka bose bashobora kumva akamaro bakamenya agaciro ko kurwanya imico w'ikinyoma bakemera ko uyu munsi ndimo gusobanura ko uyu munsi rwose tubitangije ejo bundi kuwa kabiri tariki ya 21 mu myaka 21 iri ku mana yigitari ko nyuma y'imyaka 22 buri nyuma y'igitari apfuye asize gusa yuko yanze gufasha abanyeteri bo mu rukiko mpuzamahanga kubeshya none mu gusoza ikiganiro cyacu ndagira ngo wongere wibutse watubwiye yuko muri uku gutangiza uyu munsi ku buryo navuga ofisiye uburyo ku mugaragaro ku buryo abantu bose babimenya wateguye n'igikorwa cy'iminsi 15 inikenzeni wavuze ko ari inikenzeni ni ukuvuga iminsi 15 uzajya ukoramo ibikorwa bitandukanye wowe n'ishyirahamwe ryawe n'abandi bazaba bitabiriye ubutumire bwawe iyo minsi 15 urayiteganya urwo rugendo rw'iminsi 15 kugira ngo utsindagire icyo gikorwa utangiye uzajya ukoramo ibiki muri iyo minsi 15 matata iminsi 15 duteganya twise kenzene de victime kenzene de victime du mensonge ni ukuvuga abantu bose inzirakarengane z'ikinyoma z'uwo muco w'ikinyoma inzirakarengane zahohotewe zibeshyewe zizize ikinyoma de victime du mensonge tuzajya dufata umwe cyangwa gurupe y'abantu cyangwa na institution ndavuga nka kiliziya gatolika nayo tuzayishakira umunsi wayo ko nayo muzabeshyewe n'abantu bihaye imana nka bisago bapfuye bakamubeshyera hari pasiteri Munyagishaka Philemon nawe ni musenyeri nako wa eglize metodiste ngira ngo n'abandi bantu bihaye imana abapadiri bafunze barengana abapadiri Joseph Ndagijimana wakijije abatutsi benshi yari padiri mukuru wa paruwasi ya Byimana mu gihe cya jenoside ariko umupadiri yakijije abantu ahubwo ku buryo bagombye ko baramuhaye umudali ariko ubu ngubu barafunze arengana gusa mu rwego rwo kugira ngo baryoze kiliziya gatolika barebe ko bazayikamuramo amafaranga nk'uko bumvise ko mu minsi ishize nanone bashaka gushora urubanza cyangwa banarushoye rwo kurega padiri musenyeri na kotageyo Ntihirwa arisheveke wa Kigali bavuga yuko ngo kiliziya gatolika ngo yaje igasenya idini gakondo kandi umwana umurega ngo ni umwana waba waravutse muri za 77 utazi aho ngo ni ibya kiliziya gatolika uko byatangiye ihirwa ko ni umuntu mwinshi inyuma muri rwa rwego rwo gutekinika kugira ngo ajye gushora urubanza rwo guteriza kiliziya gatolika kuko kuvuga ko abantu baje gukora ivangi kiliziya gatolika ibintu yakoreye u Rwanda
amashuri yubatse amavuriro n'ibindi byose nkeka ko ntabwo bazanywe no guhemuka nk'uko ahubwo umuco w'ikinyoma wuhemukira abantu ukaba umaze gusenya abantu bangana kuriya ukaba umaze gufungisha abantu bangana kuriya noneho barimo n'abatumye FPR baho bakayiha mikoro yatumye bafata ubutegetsi n'umuryango wa Rwigara hariya n'abandi bose bashoboye kuririmba bakanayiririmba wenda rimwe na rimwe bakaririmba n'ibigwi bya perezida wayo nka Kizito Mihigo mu ndirimbo yaririmbye yanaririmbyemo ibigwi bya FPR ko yahagaritse jenoside ariko baraborera muri gereza kubera gusa yuko yaririmbye indirimbo igisobanuro cy'urupfu akavugamo amagambo atarashimishije perezida w'igihugu Paul Kagame. Ni ukuvuga muri uko gufata abantu mu matsinda wenda nk'uko utubwiye yuko ushobora gufata muzafata bose tuzavuga ibya Kizito Mihigo n'abandi bantu bose bazize ko bavuze bafunguye ba Diane Rwigara abo bapadiri nzabona iminsi yabo rwose ku buryo muri iminsi 15 tuzagerageza kuvuga umubare mwinshi w'abacuruzi barenganye yewe n'abakabuga bazavugwamo kuko akabuga bamubeshye ibintu bidashoboka ngo yagiye ngo gupakira ibintu by'imisumari n'inyundo n'utuntu nk'utwo ngo ajya kwiba umucuruzi utari unazwi bikomeye ngo yaguze n'imihoro ibyo ngibyo nibyo Marara mu kiganiro nakoranye nawe yari arimo kuvuga ati hubwo ati yaradufashije twaryaga ingano ziwe ati iyo tutaza kugira tuba twaraguye mu rugano muri make yase Matata icyo gikorwa ni igikorwa muzajya mukora cyo kuzirikana cyo kwicara hamwe mukaganira cyangwa ni ibyo twita conference cyangwa muzajya mukora n'urugendo shuri wenda mukore nk'ubwo kugenda kwigaragambya se cyangwa se guhurira ahantu bizajya bikorwa gute murabiteganya gute ukuntu bimeze kuwa kabiri kuri sitini tuzaganira n'abantu dusobanura umunsi w'ikinyoma nagerageje kuvugana na madamu mu gitondo kugira ngo umunsi awumenye uko yari asanzwe n'ubundi tumutumira igihe cyose twashatse gushyira uwo munsi abanyarwanda banze kuwushyigikira ariko navuga kuko baricecekeraga kugeza noneho ubu ngubu tudufashe icyemezo cyo kumushyiraho dukurikije noneho amarorerwa amaze kubera ku bantu bazima umuco wo kubeshyerwa mu muco w'ikinyoma mu bidindi masonje amaze kuba benshi cyane ku buryo tudakomeza kurebera ngo tukomeze kugira ubwo bunebwe abanyarwanda bagize bwo kutabihagurutsa ubwo rero icyo gucya tuzakora ku wa kabiri ejo bundi tariki ya 21 uko birahuza n'umunsi w'ibyo Imana yavuze akaba ari umunsi twari twaproposje twari twasabye ko wakubahirizwa guhera mu mwaka w'2026 kuri aniveriseri ya teyi y'urupfu rwa Nkundimana tuzavuga kuri sitini uwo munsi wose nyuma yaho hari ibiganiro bijya bibera mu Gisaza ariko ntabwo nari navugana neza cyane mu Gisaza ni ukuvuga iki mu Gisaza ni ahantu hari inzu abanyarwanda bashobora guhuriramo buri wa kabiri bagakora ibikorwa byabo ikaba ari inzu igizwe na asosiyasiyo kayi ngo ni avuga ko ari ple kuko abantu b'abasaza b'abanyarwanda bahurira muri iyo sale y'ibiruse rwagati hafi ya metero sainte Catherine bakazajya ntabwo rero nzi niba ejo bafite iteraniro kuko ntabonye umwanya wo kubabaza ariko ejo ku manywa nzavugana nabo ninumva bazaba bafite iteraniro naho wenda tuzajya kuhataramira twongere tuganire kuri uwo muco w'ikinyoma rero ibindi tuzakora muri iyo minsi 15 bizaba bishingiye kuri dekarasiyo tuzajya dukora buri munsi tugeneye umuntu tuzahera kuri Gwe na Kiliziya Gatolika yewe na Pasiteri Bizimungu na Ntakiruta Inka nabo bigeze gufungwa bazira ikinyoma babegetseho ngo nabo ngo bashyizeho ngo umutwe w'abagizi ba nabi wo gusenya leta nabo tuzabashakira umunsi wabo kuko nabo barahohotewe bafunga imyaka itagira ingano uretse ko Pasiteri Bizimungu bamufunguye hagati aho ngaho ariko ntuza ibyo ngibyo wenda tuzabigarukaho tujya n'impaka ku byerekeranye wenda abantu bamwe bashobora kuvuga ati mwahisemo kuvuga kanaka yuko yakwinjira muri urwo rwego
rw'abantu barwanya umuco w'ikinyoma, kandi wenda we yararanzwe hari igihe kimwe cy'ubuzima bwe yaranzwe nawe no kubeshya cyangwa se kwicecekera ikinyoma akacyonsa. Tuzakikoraho ikiganiro Matata, ubwo reka tuguhe umwanya ubanze. Ni nko gutera ibuye ry'ifatizo, hanyuma noneho tuzongera tubigarukeho. Ese reka nsoze ikiganiro rero nkubaze nti, kw'abantu baturuka impande no hino aho ngaho muri ibyo bihugu, ko baje bwa mbere baje gutabara umuryango wiringiye Imana, baturutse majyaruguru, amajyepfo, uburasirazuba, uburengerazuba bw'ubu Burayi, urateganya mu myaka iri imbere yuko ushobora kuzashinga nk'ibirindiro, ni ukuvuga ukazashinga repwefoko, wenda nka buri gihugu habonekamo abantu bitabira uwo muco wo kurwanya ikinyoma, nabo bakaba babikora iwabo mu gihugu cyabo batiriwe bagomba kuza aho ngaho Bruxelles? Urabiteganya gute, cyangwa ni ibintu mukigaho muteganya yuko wenda bizafata ireme? Mu by'ukuri mu mwaka wa 2006 Uwiringiyimana amaze ukwezi apfuye, tariki ya 17 hasohotse icyegeranyo cy'umucamanza w'umufaransa ushinzwe kurwanya iterabwoba, mitwe y'iterabwoba yitwa Jean-Louis Bruguière. Yasohoye icyegeranyo avuga yuko hari abasirikare 9 bashinjwa kuba barahanuye indege yarimo Perezida Habyarimana na Sipiriyani Ryamira, Perezida w'u Burundi. Icyo gihe rero njyewe hashize umwaka, ni ukuba ko Juvenal Uwiringiyimana iyo abeshya byari kumugora, kuko icyo cyegeranyo cya Bruguière cyari gusa gisenya ibyo bari kuba bamwemeje. Ibyo bya Michel bagaragaza yari yemereye abanketera bakoraga iperereza rya Arusha. Njye rero nasabye ibintu bigera nko ku 10 byakorwa mu rwego rwo kurwanya ibyo bita disjection. Nari naproposi zo kugira ngo turwanye akarengane, nda ko turwanye umuco wo kubeshya. Muri bimwe nari navuze, nari nasabye ko nko mu bihugu byose aho wabishaka bakrea ligue yo kurwanya ikinyoma, ni ukuvuga ko bashyiraho umuryango urwanya umuco w'ikinyoma rwose bakawukora. Kuko umuco w'ikinyoma niwo uvamo n'umuco wo kudahana, ni nawo uvamo n'umuco wo kurenganya. Umuntu iyo abeshya ni arica, abeshya kugira ngo ibyaha yakoze batabimukurikirana, kugira ngo nyine abeha adahanwe, donc ça sera l'impunité. Iyo abeshya abagira ngo atwikire urugomo, urabona nka Perezida Kagame arahohotera umuryango wa Rwigara kubera ko watinyutse kuvuga, na Rwigara yanze ko bamugira mu bintu nawe arabizi. Urabona ko kubeshya umuryango wa Rwigara ni uburyo bwo kuwucecekesha. Navugaga rero ko habayeho umuryango ushobora gukora mu bihugu binyuranye, washyiraho intambara navuga yo kurwanya ikinyoma, bagakoresha za coloque, bagakoresha za depriya, bagakoresha ibiganiro nk'ibi dukoze kuri radio yanyu, noneho bagakora ibishoboka byose ku buryo barwanya n'amashyirahamwe y'abashinja b'inyoma nk'aya ngaya agenda agaragara mu mbise, ngo hari n'abahawe umudari ngo Kigali y'igihango, ngo abantu cyane cyane ngo ni coupe y'Abafaransa ishinzwe guhiga Abahutu aho bahungiye, rimwe na rimwe ikabahiga ikoresheje ibinyoma bya SIDA. Ibyo byose rero nari navuze ko bishoboka, hashobora kujyaho konkuru y'abanyeshuri, hashobora kujyaho yuko abanyamadini twabasaba yuko kuri uwo munsi haba misa yo gusabira ababeshyi, hakabaho na misa yo gusabira ababeshyewe, les victimes du mensonge. Nari navuze yuko dushobora no kubwira urubyiruko rugashyiraho rwose kampanye, nabo bagakora nka za kenzene zo kurwanya umuco wo kubeshya, bakanabyikuramo kugira ngo bitazabokama nk'uko Padiri Musanzira Shusheja yabivuze ko byokamye Abanyarwanda. Nari nasabye yuko dushobora no gushyiraho registre, ikintu cy'igitabo. Dahera ubwo nidutangira muri iyi kenzene, nzareba niba ahubwo tutagenda tucyuzuza ikintu cy'igitabo Recueil des principaux mensonges dont les Rwandais sont victimes depuis leur tragédie kuva muri 1990 kugeza uyu munsi.
kareba rukeri ibinyoma by'ingenzi bagende uko nyetera akunda kujya bivuga ati ibinyoma by'ingenzi ibyo binyoma by'ingenzi bikandikwa mu gitabo uko batekinika n'uko bikora noneho tugakora na liste tugakora urutonde rw'abantu ba victimes du génocide d'accord du mensonge n'abantu bazize umuco wo kubeshyerwa wo kuba bagiye babeshyerwa ikindi navugaga ko twakora anketi ikomeye ku kintu bita l'art de mentir d'arrivé mu gisozo za gacaca kuko gacaca niyo yakoresheje ikinyoma cyinshi kurushaho twerekana ko gacaca ari imwe mu ntwaro za kirimbuzi zahotoye umubare w'abanyarwanda benshi bazize barengana bafunzwe cyangwa bagakatirwa imyaka y'igifungo itagira uko ingana abandi bagakatirwa imirimo nsimbura gifungo yo kuzakora ubuzima bwabo bwose bakavamo nta n'ibyo kurya bihagije by'intungamubiri bafite ugasanga nabo ari amagufa gusa bamerewe nabi ubwo navuga ko hakorwa nsete kuri uwo muco wo kubeshya l'art de mentir ni ukuvuga ni ubuhanga l'art de mentir ndetse ni navuga ko ari lar ngo ni iki ni ubugeni bwo ku umuntu w'umuhanga cyane nk'uko bavuga umwaritiste umuntu w'umuhanzi twebwe rero mu rwanda navugaga yuko tugomba kwiga kuri uwo muco kuri ubwo buhanzi kuri ubwo buhanga bwo kumenya kubeshya bugakorwa nkete cyane cyane twifashishije abarenganijwe n'inkiko za gacaca navugaga ikindi yuko hagomba kubaho kampanye iyo kurwanya icyo bita rerime muri kominote rwandeze tukarwanya umuco w'amazimwe amazimwe n'ibihuha kuko amazimwe n'ibihuha nibyo byongera bikabyara ikinyoma kuko tubiye nk'urugero FPR ishaka kugira ngo irenganye umuntu wabonye ko Kagame agiye kurahiza abantu yabanje kuvuga ngo hari abantu ngo bitwaje ngo banyereze imisoro ubwo urumva yaratangiye akwirakwiza igihuha arangije avuga ko abo bantu bashatse no kwiyamamariza kuba perezida bikabananira arangije abwira abamugaragiye ati ubwo abumva mwumve icyo mvuze umuryango wa Rwigara wabyutse utabwa muri yombi bawubohera mu rugo kugeza n'uyu munsi barimo kubagaraguza agati mu nkiko ibinyoma bisobekeranya abashinjacyaha basimburanwa bose barimo kubashinjikira ibyo byose rero navugaga ko bishoboka icyanyuma navugaga yuko twagombye gukora inyandiko za dépliant nk'uko haba za fiche tukazoherereza abantu b'abazungu abayobozi b'abazungu cyane cyane abafasha u Rwanda tukazoherereza ye n'abantu mu Rwanda kugira ngo bafashe guhindura iyi sisitemu ya guverinance par le mensonge tugakuraho umuco wo gutegekisha ikinyoma wo gukwiye kuyoboza abantu ikinyoma iterabwoba na ruswa kuko umuntu umuha ruswa kugira ngo agufashe kubeshya agufashe kujya kubeshyera undi agufashe kugira ngo wambure undi imitungo yabo byose ibyo rero iminsi cumi n'itanu tuzagaruka kuri ibi bintu byose izi tekinike twakwifashisha twizera ko wenda abanyarwanda bazashyigikira iki gikorwa abo bantu marara amashyaka yo muri za PSNC no muri sosiyete sivile nka ba Simpunga Louise bose twazagenda mbese dufatikanya hamwe kugira ngo tubone uburyo bwiza cyane bwo kurwanya umuco wo kudahana na k'umuco wo kubeshya wo gutekinika nk'uko umaze kokama abanyarwanda none se Matata w'ikiganiro kiba kinini ariko ni ngombwa yuko dusobanura ibintu dusobanura amagambo kurya aryo hasubiyemo ko numva urwo rutonde rw'ibyo bintu byose uvuze rusaba n'amikoro ni ukuvuga archeologi du mensonge ni ukuvuga gucukumbura ukajya mu mico ukajya mu migirire mu mvugo kugira ngo nyine nabo baterankunga bamenye yuko uza kubasaba inkunga atababeshya koko ababwiza ukuri ndumva iyo archeologie du mensonge kugira ngo muyicukumbure musesengure bizabasaba n'amikoro muracyabitekerezaho nabyo yuko mushobora kubita ibipfunsi hirya no hino kugira ngo nibyo gusesengura umuco w'ikinyoma uri mu banyarwanda bitazakorwa bya nyirarureshwa bizajye rwose bizahere mu mizi turizera yuko ababababajwe n'umuco wo kubeshya mu Rwanda
turizera yuko twese dufatanyije n'amikoro yazashoboka kuko numva nta mpamvu n'imwe yatuma bitashoboka ariko twebwe nk'umuryango wa Kiriri umuryango wacu ikigo kirwanya umuco wo kudahana no kurenganya mu Rwanda nta mikoro birumvikana dufite icyakora tuzazana izo zari cive zacu ni ukuvuga ko tuzazana izo nyandiko zose zahise z'abantu bazize ikinyoma babeshye mu nkiko bakafungirwa bamwe bakaba baranapfuye nk'abasezerahiga nk'umusaza asezerahiga asezerahiga Francois nawe yarapfuye yapfiriye muri prize apfunze arengana asezerahiga Francois yewe na n'umunyagace Kizaki abo bose ni abantu barenganye nuko turizera yuko abantu wenda bazashyishya igikorwa imigendo n'imiryango yabo bamwe barenganye nabo bakareba ko twazafatanya ku buryo twasukungura iyi ndwara twayivura abanyarwanda kuko bimeze nk'aho ari indwara ya kanseri yabokamye yo kubeshya kubeshyerana bikwiza ibihuha bitekinika ibyo byose urabibonaho none se Matata reka mu gusoza n'akabazo ka nyuma wenda k'impungenge ngiye mfite ko abantu ubu wenda ntago nibyo niboneraho cyangwa se numva ko abantu inahangaha usanga barabaye ababirigi barabaye abaswisi barabaye abongereza barabaye abadage bakavuga bati nibyo bintu byo kujya kwiziringa muri ibyo by'abanyarwanda ntago tukiri abanyarwanda twebwe twabaye abazungu twabaye hari ikintu ikindi waba uteganya kugira ngo abo bantu bafite inkomoko mu Rwanda nubwo wenda babonye ubundi bwenegihugu babe nabo baba mu ba mbere bafatanya mu kurwanya uwo muco w'ikinyoma kugira ngo bataba ntibindeba kandi nabo wenda tubakeneye muri uko kudufasha kurwanya umuco w'ikinyoma ubundi kugira ngo igihugu cyose gifungane ni uko abantu bashirika umuti nubwo batagira ikintu mu kinyarwanda cyo bita la paresi nubwo n'ubundi ikintu cyose kugira ngo kigereho kirakuzindura kiragutwara umwanya munini kiragutwara igihe kukigashyiramo imbaraga zawe zose ari imbaraga z'ubwenge bwawe ari n'imbaraga z'amikoro ushobora kubona imizike nizera ndizera yuko abantu bose bamaze kubona akaga maze kubona kubona ledega ledega mu kinyarwanda ngo wenda wantabara ibyononekaye ibyononeke niwo mutwe biri make rero ni uko abantu bazacika intege ahubwo abenshi batazikana bakemera yuko iki gikorwa tugihagurukira cyane cyane ko gishingiye kuri umwe muri twe umuvandimwe wacu Imana bize nabi wahatakaje ubuzima agasiga yanditse uyu wagombye kuba umurage mwiza kuko yateye mu ijambo yari yanditse avuga ati njyewe sinongeye kubeshya ahubwo nemeye kuzabambwa nemeye kuzicwa ariko ntabwo utabeshya kandi no kuyabeshya amateka yari kumugora cyane nkuko nabivuze ejo bundi twibuka imyaka icumi uyu mwaka ushize twakoze umunsi mukuru wo kukwibuka nakoze umunsi mukuru umuryango wari watumije inshuti n'abavandimwe kugira ngo bongere bakure nyuma y'imyaka icumi tumwibuke nagiyeho mfata ijambo nkora mbese mvuga ko yabaye umugabo ahubwo iyo yibeshye akajya mu nkuko ntuza bigenjije Michel bagaragaza wowe wibeshya ko iyo abyibeshya akabikora yari guhinduka yari guseba kuko nyuma y'umwaka umwe nk'uko nabikubwiye ibyegeranyo byasohotse ku Rwanda byatangiye kugenda bigaragaza yuko ibinyoma urukiko mpuzamahanga rwashingiyeho n'ikinyoma kigendaho mu Rwanda muri iyi minsi n'amashyirahamwe ayishyigikiye n'abandi bantu bose batunzwe n'ikinyoma nk'ubwo ntibaka ko ejo bundi aribo bazansarana bavuga bati Matata arimo kurwanya ya turufu yacu arimo kurwanya umuco wacu dukasha nyine kwikiza abanzi nzi neza ko abantu bazarwanya ari benshi ariko ntabwo nzacika intege kuko numva intambara ikwiye kandi ahubwo yatinze twatinze kuyitangira ntibayahumura Matata tukuri inyuma tuzagerageza kugufasha nkeka yuko
n'abantu bakora mu itangazamakuru, ntago mbavugira ariko nzi ko dusangiye urwo rugamba rwo kugira ngo turwanye ikinyoma. Iyo tuba twandika ibintu tuvuga, ntago ari uko tuba bidushimishe yuko dushyira umuntu ku karubanda ko yakoze ibi n'ibi, ni ukugira ngo nibura abantu tutegure ejo hazaza turwanye icyo kinyoma kirimo kugenda kitwarikamo. Natwe tukuri inyuma, ndakeka yuko ibitangazamakuru bitandukanye bizagaruka kuri icyo gikorwa cyawe. Reka nkushimire nkubwira ngo komeza umuhanda uracyari muremure uraharuye, ubwo ahasigaye natwe reka tuzagende dufata agafuni atari ka kandi ka FPR yakwitaga abantu, natwe duharure urwo rucaca. Noneho ube umugenderano w'ukuri, umugenderano ujugunya hirya icyo kinyoma, uko kwibeshyera cyangwa kubeshyera abandi. Urakoze rero Matata, nkushimiye yuko witabiriye kino kiganiro cyacu, tugejejeho n'amavu n'amavuko y'uyu munsi ngaruka mwaka wo kurwanya ikinyoma. Hanyuma noneho mu bindi biganiro bitaha uzatugezaho aho ugejeje n'icyo uteganya kugenda ukora umunsi ku munsi. Urakoze cyane Matata. Niba hari akandi kajambo wenda wabwira abatukurikiye wakababwira tugasoza ikiganiro cyacu. Nababwira mu magambo make cyane yuko uyu munsi nawutekerezeho kuva kera, cyane cyane maze gusoma ibarwayi b'imibiri Imana, nabasaba yuko abantu bose cyane cyane inshuti z'umuryango w'imibiri Imana, kimwe n'abandi bantu bose bamumenye, kimwe n'abandi bantu bose bakoranye nawe, bamushyikiraho ejo bundi kuwa kabiri tariki ya 21 bazamwibuka ko ashyize imyaka 12 abamwibereje yaravuze yafatwaga kumubona yaravuye mu mwuka mu buryo buteye akarinda, nagira ngo bazabone umwanya wo kumwibuka banibuka icyo yazize. Nacyo nkeka ko byagombye guha imbaraga iki gikorwa cyo kurwanya umuco wo kubeshya, kuko wadutwaye umuntu twakundaga, umuntu w'umubyeyi wari warabyaye abana yarakenye nawe kuba akiriho iyi minsi, avuze ko yapfuye afite imyaka 54 ariko nawe yagutse kuba akiriho, nawe akareba abuzukuru cyane cyane ko kuva yakwitaba Imana abana be barashyingiwe hagati aho ngaho. Ibyo bintu byose birababaje kubona nibura twajya tumwibuka kuri iyo tariki n'ibikorwa bigakorwa, twibuka neza ko kugira abanyarwanda ko babeshya nk'uko bahumeka babeshya nta n'ubyo basabye, nibura ko ari umuntu wanze kubeshya kandi akabikora. Urakoze cyane, twongere tugushimire tukwizeza inkunga yacu ko tubishoboye mu bitangazamakuru, kandi no hirya no hino tuzajya tuvuga ibyo byiza. Ibyiza burya birasangirwa kandi bikanaratwa, nta wabura kurata icyo gikorwa cyo kurwanya ikinyoma, cyo kwimika ukuri, cyo gutoza urubyiruko kugendera mu kuri kugira ngo tuzagire sosiyete y'u Rwanda ikeye igendera ku kuri itagenda yunamye. Kandi turakeka yuko mu myaka iri imbere bizagerwaho, nubwo wenda turimo gutera imbuto kuzisarura, buriya Matata kuzisarura tuzazisarura wenda turi mu bundi bwami atari ubungu bw'igitugu. Reka dukomeze twuhire izo mbuto tutera, natwe dufate akabuto tugatera aho turi, mu Busuwisi, mu Bwongereza, mu Budage, mu Bufaransa, mu Butaliyani, muri Amerika, muri Afurika, mu Rwanda n'ahandi. Ndagushimiye rero kandi nshimira n'abari baduteze amatwi, mbasaba ngo icyo gikorwa cyo kurwanya akarengane, cyane cyane kurwanya ikinyoma, kuko aka karengane umuco wo kudahana bishingiye kuko kuri icyo kinyoma. Urakoze cyane kubaka igihugu, gutoza abanyarwanda ibyiza bihoraho, kandi inzira niyo ngiyo watangiye, turagushyigikiye. Urakoze. Urakoze cyane nawe rwose, uramutse umugore mwiza. Nawe merci. Ngaho ukuri arangwa n'urucumu, ngaho ukuri
ubutumwa akamavugwa neza mu bantu bose umugabo w'ukuri arangwa n'urucumu umugabo w'ukuri arangwa n'umutima
n'umutima akaba